Ngiye kubasuza mwese mwahisemo gukurikira Isibo TV aho muri hirya no hino mu gihugu. Nizera ko n'abadukurikiranye bari hanze y'u Rwanda namwe mwakomeje kugira impera nziza z'icyumweru. Nitwa Phil Peter, uyu ni umwanya wa Sunday Choice Live, ikiganiro mukurikira buri cyumweru kuri Isibo TV, yaba ari kuri 121 aho ni kuba tuzi dekoderi za Star Times, abadukurikira kuri free to air namwe ndabashuje, kandi n'abari kuri platform zacu zitandukanye zigaragarira kuri murandasi. Mwese nizere ko Uwiteka akomeje kubarinda, mugume mu rugo, abari mu mujyi wa Kigali mukomeze kubahiriza amabwiriza yose yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Ubundi tuganire namwe, abafite amatelefone hafi, abakoresha WhatsApp mutwandikire kuri iyo nimero ya telefone iri kuri screen, ubundi tubashe kungurana ibitekerezo mu kiganiro cyo kuri uyu mugoroba. Kiraza kugira abatumirwa batandukanye, kibuze kugira amakuru atandukanye tuba twaragiye tugarukaho muri iki cyumweru turimo gusoza. Hari byinshi biba bitegurwa mu minsi iri imbere, nabyo tugenda tubigarukaho, ahanini tugambiriye kubisesengura kugira ngo tubyunguraneho ibitekerezo. Niyo mpamvu ndi kumwe na mugenzi wanjye Irene muri Ndahabi kuri uyu mugoroba, nawe mbona waje yiteguye neza kubana namwe. Wire neza Irene? Ko ntaze kubica ari benshi kuko twakira abatumirwa mu buryo butandukanye, ariko nanone mwakunze cyangwa se mukunda n'ubu ndetse muzakomeza no gukunda. Niyo mpamvu ibiteye amatsiko byinshi tubiganiraho hano live, ntuze kujya kure ya screen yawe. Mbibutse ko ikiganiro cyo gitambuka live ndetse no kuri YouTube. Yego. Muri rusange rero urasabwa wowe kuba aho hafi, ubundi igitekerezo cyawe ni nyamibwa muri iki kiganiro. Tugira kandi na pause y'umuziki uri live nkuko mumaze kubimenyera muri iki kiganiro. Niki twahabura hano muri iki kiganiro? Ntekereza ko ari ntacyo sigitari mu bushobozi bwacu. Niyo mpamvu tugiye gutangira twakira umutumirwa wacu wa mbere kuri uyu mugoroba. Amaze imyaka 25 mu itangazamakuru, akaba ari umuyobozi wa RMC. Usibye ibyo akora nk'akazi, kandi ni n'umuvuga butumwa kuko ni pasiteri. Cleophas Barore mwagiye mumenya mu biganiro byinshi bitandukanye. Abenshi bakunze kuvuga ngo wa mugabo ujya uganira na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Tugwaye ikaze mu Isibo TV, Cleophas Barore. Murakoze cyane, shingikaze n'ubutumire mwaduhaye, kandi suhuje n'abakunzi b'ibiganiro byanyu n'amakuru mutambutsa. Suhuza na bari muri iki kiganiro ko batari bugaragare kubera ko televiziyo niko yubatse, hari abatazigera bamenyekana ariko bakora hano, ndetse no kugira ngo abadukurikiye batubone banatwumve, nuko hari bari abasore na bari abakobwa bakorera inyuma y'icyo twita mu itangazamakuru rido, ariko burya nabo bari ku kazi. Murakoze rero, nejejwe no kubana nawe. Yego, ntabwo nabura kuvuga ko turi abanyamahirwe cyane. Akanya twicaranye n'umugabo umaze kubikora inshuro itari imwe cyangwa ebyiri, akicarana na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda akamubaza ibibazo. Bamwe bavuga bati ese buriya yabyiteguriye, abandi bavuga bati ese buriya yabanje kubimwereka, abandi bavuga bati kuki ari we batoranyijwe. Ibyo ari byo byose ari byinshi muri buze kuzakumenya ku matsiko musanzwe mufite. Ariko mbere yuko tugeraho ngaho, imyaka 25 uri mu itangazamakuru, Cleophas Barore, mu Rwanda hari indi myuga myinshi, ndetse abagwizatungo benshi cyangwa abagwizatunga bitewe n'uko umuntu abivuga benshi saba ko itangazamakuru. Kuki uwo mwuga wo ari wo wahisemo? Murakoze cyane. Ariko hari n'abakora indi myuga nabo tutari buze kuvuga ngo babaye ba mirenge ku ntenyo. Imyuga yose hari umuntu akora umwuga kuko yawukunze, kuko yawugiyemo, kuko sasanze abandi bamubanjirije nk'abakomoka ari bo bakoze. Sinkomoka ku babyeyi b'abanyamakuru. Yego. Uretse ko burya nta munyarwanda udatanga amakuru. Ariko nanone itangazamakuru narikunze nkiri muto, niga ibindi, ariko no muri ibyo nize navuga ko hari ibintu nakoraga bisa naho bihuriye n'ibyo dukora uyu munsi by'itangazamakuru. Ku ishuri aho nize mu mashuri yisumbuye habaga ikinyamakuru cy'ishuri. Yego. Tukandikamo
imivugo, tukandikamo ibitekerezo, tukandikamo n'amakuru yo ku ishuri. Niba turi mu biruhuko tukandika ayo makuru. Navuga ngo ahari iryo ryabaye itangira ryo kwimenyereza umwuga, niba ariko nabivuga umwuga, ariko mu by'ukuri ntabonaga ko hari inzira zizafunguka ngo ujyemo, kuko nigaga ibindi bitanafite aho bihuriye no kuba umunyamakuru. Nza kuba umunyamakuru hatanzwe itangazo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda imaze guhagarikwa. Hatangwa itangazo ko icyari ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru gishaka abanyamakuru. Icyo umuntu yaba yarize icyo ari cyo cyose, yenda nkora ibizamini ndabitsinda, ibizamini byo kwandika, ibizamini byo kubazwa interview, hanyuma ntangira akazi. Navuga rero ngo ni impurirane y'icyo umuntu yita amahirwe mu buzima, kugera mu byo wakundaga, byari inzozi zawe. Ko ndibuka ko twuzuza ibyo bitaga uyu munsi babyita ngo gususha muri ya mvugo y'abiki gihe, twabyitaga kuzuza fiche signalétique. Nibuka ko nuzuza nsaba ku mashami nasabye kwiga ibyo natekerezaga ko byazamfasha kuba umunyamakuru, ntibabimpa, niga ibindi. Ariko ibyo nize nabyo ndashima Imana ko narabyize ndabyo. Icyo umuntu yakwiga cyose, reka mbaze mvuge icyo nakige acyumve. Niba ari umuhamagaro w'ubuzima, ubuzima nabwo bugira umuhamagaro wabwo. Hari igihe kigera ukazahura na bya bindi washakaga, n'ubwo ubuzima bwakunyujije mu kubanza kwiga ibindi. Nize rero ubwarimu, ndanabukora nk'umwaka umwe, njya muri universite, ndongera ndagaruka njya mu itangazamakuru ndigisha, bikorana no gukora itangazamakuru igihe byakundaga. Hanyuma itangazamakuru naryo nza kuryiga. Mu by'ukuri ni umurimo wahuye n'inzozi zanjye, ariko nanawugezemo. Ngiye gusubiza cya kintu, ariko nta mafaranga abamo. Ntujyana ku bukire cyane, ntujyana ku bukire, ariko ntunajyana ku bukene. Ni hagati na hagati. Ushobora kubamo ugakira, ariko sinzi ko waba mirenge ku ntenyo. Icyakora wamenyekana. Kumenyekana wakwamamara. Mbese n'umwuga utakiza ntunakenesha. Harimo n'abakire, biterwa n'aho umuntu awukorera, biterwa n'ibihugu. Hari naho bazakubwira ko rwose, ariko reka mbahe n'urugero. Nta nubwo ndi buvuge ko abanyamakuru aribo bakene, ntabwo aribo bakene inyuma y'abandi ugereranije n'abandi bakozi. Wagize umugisha ugakora mu kigo cyubatse ubushobozi, mu itangazamakuru ushobora kuhakura ibyagufasha kugera ku bindi. Nibutsa ko muri iki gihe isi turimo ni isi idusaba gukora ibintu birenze kimwe kugira ngo twunganire ibyaho turimo gukura ibidutunga. Yenda isoko imwe idahagije, isoko imwe idahagije ntibibujijwe ko nawe umunyamakuru, ariko ngo ngire n'indi mirimo nkora ku ruhande. Twebwe ntabwo umurimo wacu ufite bya bindi bita ngo ni incompatibilité. Hari umuntu babwira bati ubwo ubaye uyu ntabwo wemerewe gucuruza, ubwo ubaye uyu ntabwo wemerewe kujya muri business zinizo. Umunyamakuru rero byose yabijyamo aramutse yumva yabishobora. Ku buryo abantu bajya bakubona kuri televiziyo, ejo mu gitondo bashobora kukubona urimo gusunika ingorofani, bwacyo ukajya kuri screen ukabaha igitekerezo bakacyumva. Ingorofani iriho zahabu nayisunika. Izo ntituzimenyereye iki gihugu. Byaterwa n'icyo ndimo gusunika muri iyo ngorofani. Hari ibintu abantu ndimo gusunika ingorofani iriho igunira ririmo zahabu cyangwa diyama, ukambona ukanseka, nagusuhuza nkikomereza kuko icyo ndimo. Ariko zahabu na diyama nuko wenda tudushyizemo filozofi nyinshi, ntibyajya ku ngorofani. Ashobora no nanjye nabimubwiye ngo byaterwa n'icyo ndimo gusunika kuri iyo ngorofani. Kuko nanone hari ibintu njya mvuga ngo imirimo yose tukwiye kuyubaha. Ariko nanone uhuye na meya arimo gusunika iyo ngorofani ukabona ni meya, njye sinabanza mvuga kuki meya asunika ingorofani, nabanza kumenya ngira ngorofani asunika rero mani ingorofani isanzwe ihishe biki. Numbona rero ndi kuyisunika uzabanze wibaze ku ngorofani mbere yo kunyibaza. Ahubwo nimbona kuyisunika yanungunitse ko akunda kuvuga ku bintu by'imyambarire cyane. Nabonaga arimo nshirisira ati nyaboneka icyangwe cy'umugabo hano twe dukunda gukoresha amaterime y'urubyiruko cyane. Ati icyangwe cy'umugabo, ariko ni n'ibintu ngira ngo biba binasanzwe, usibye ko baba
utarabikoresheje ukundi kuva na kera washakaga guseruka akikorera isuku agasa neza yakoreshaga icyangwe akakikuba agasa neza kuba umuntu usa neza bavuga ko ari ku cyangwe ngira ngo wenda nabyo ntibitandukana cyane ibitekerezo umuntu atanga mbere yo kwirena avuga no kuri iyo myambarire yawe y'uyu mugoroba niwe ubifitemo ubuhanga ibitekerezo umuntu atanga nuko asa ubihuza gute wowe nuko agaragara n'ibyo yambaye nk'ubu ngubu mbese mu muco wacu tumenyereye ko kugira ngo umuntu avuge ryijyane cyangwa se avuge rinumbwe neza hari ukuntu aba yambaye byaba byiza agashyira agakaravati nk'aka wambaye karimo utudomodomo inkweto y'uruhu rwose rw'umukara nziza cyane kositimu bigaragara ko babanje no kugupima kugira ngo bayigushyireho neza iyo kositimu yitandukanye niyo yawe iyo yawe hari ukuntu rwose umuntu ayireba akavuga ati n'ibyawe n'iby'abana bubu baba bagabanyije ngo niba ari amacupa nibyo birumvikana imyambarire yawe wihitamo ugendeye ku ki nanone igufasha muri kominikasiyo ukora urakoze cyane ngira ngo icyo ni ikibazo kiri bungore gato kugisubiza singira manager wabyo ariko ndubatse ngo manager yumvikanye kandi manager yubahwe urakoze cyane urakoze kumusuhuza manager w'imyambarire yanjye ni uwo nguwo ariko noneho njye nabaye igihe kirekire burya muri radiyo nakoze mu myaka 25 nkoze irenga kimwe cya kabiri nayikoze muri radiyo yego radiyo rero n'imyambarire ngira ngo radiyo ntigira itegeko cyane yego yambare cyane ko buri buganire nta muntu ukureba ariko bakumva hanyuma ngeze muri televiziyo niho nahuriye n'ibyo bibazo reka byite ibibazo umuntu utarabimenyereye bagatangira kukubwira ngo noneho ngo nturi bujye kuri screen utambaye cravate nturi bujye kuri screen utakoze ibi n'ibi reka nayo kwirirwa mbijyamo cyane byatumye noneho manager nyine abona akazi navuga rero ngo manager wanjye ni uwo ni mu rugo kandi aho ndi bujye hatuma ngomba kuhubaha nkigera muri televiziyo ijambo rya mbere abashinzwe kunyobora bambwiye baravuze bati TV is about image picture televiziyo ni ishusho radio ni ijwi niba hari igihe ngenda mu nzira nahura n'umuntu nkabwira nk'umuntu turi kumwe nti ntuwo muntu afite ijwi radiophonique afite ijwi rya radio hanyuma rero ugeze muri televiziyo barakubwira ngo deruko uko uri bugaragare biri buze kuvuga kuruta n'ibyo uri buvuge yego ubu hari umuntu dushobora kuba twicaye aha ngewe ndeba televiziyo murambabarira iyo ndeba televiziyo nshatse n'amashusho nayazimya nkumva numva ibyo abantu bavuga ariko nzi abantu benshi iyo areba televiziyo ahera ku myambarire agahera kuri decor aho tuganirira uko hasa uko mwacanye aya matara nuko mwagiye mubigenza neza hanyuma ibindi turimo kuvugaho akazaba byumva nyuma ubwo rero navuga ngo televiziyo yatumye icyo kintu manager cyitaho cyane ubwo biranumvikana n'ibyo umuntu ashoramo bigenda byiyongera budget ijya mu kwambara ubwo ndikumva nka concentration yagira nk'iyo umubwiye uti rero noneho manager uyu munsi ndaza kuganira na nyakubahwa perezida wa repubulika ubwo ngubwo ariko ibyo ngiye ubwo ba manager aho ngaho baba benshi umushakira abandi bunganizi ubwo nta nubwo wabikiri ibyacu hari ababyinjiramo wabishaka utabishaka aho haza abandi ariko reka tuvuge ku bisanzwe hari abe telefone aho hazamo izindi intervention zirenze kuvuga ngo barore na manager we mu rugo babitekereje baravuga ngo ariko buri gihe iyo mpavutse mu rugo aramaza ngo ufite ikiganiro cyangwa ugiye mu kazi gasanzwe yari agasanzwe ntari buze kujya kuri screen
ngira uko nambara ariko iyo ndibuze kujya kuri screen namubwiye mfite ikiganiro aravuga ati harya mu kiganiro cy'ubushize wari wambaye uti nkamubwira rimwe rimwe nkaba nanabyibagiwe ariko akaba yavuga ati ariko ku cyumweru gishize cyangwa ku wa kabiri ushize mu kiganiro iki niki wari wambaye urya none rero uyu munsi uragenda gutya ngibyo ngayo izo rero ni detaye mu by'ukuri utarazikuriyemo ushobora no kwivumbura ushobora no kuvuga uti byose ko ari ukwambara waretse nkagenda igikuru si ibyo mvuga igikuru nibyo nambara ariko mubivuze neza uwambaye neza agaragara neza numvishe nako naranabisomye mbebona mu gitangazamakuru bakwimika nka pasiteri ivugabutumwa ryawe nimba ari ngewe uvuga ko ndi umunyabyago sindumva sindakubona ubwiriza ariko nkuzi nk'umunyamakuru cyane kurusha uko nkuzi nk'umupasiteri yego uhuza uteye ubupasiteri n'ubunyamakuru ubundi ubwiriza ryari n'uyu munsi nabwirije zitafunguye murakoze ugira ngo si ubahaho ntiturimo kubwira buriya hari umugabo wanditse igitabo ni umupastori ndanamusuhuje Pastor Paddy yanditse igitabo avuga ngo my work my ministry aho nkorera ni naho umurimo w'Imana uri umurimo w'Imana n'ubu namwe muri ku murimo w'Imana niba muwukora neza mukaba murimo kwigisha abantu kwirinda covid niba turimo tuvuga iby'Imana yishimira niba muvuga iby'Imana yishimira murimo kubwira abantu kubahiriza amabwiriza yo kwirinda iki cyorezo nta kiza nko kubungabunga ubuzima ariko ubuzima ubwo twebwe mu gipasitoro twongeraho n'ubugingo twongeraho n'iby'umwuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse rwose uti rero ubwiriza ryari ntagemba ntabwiriza niyo mpuye n'umuntu amubwira ntariko iyi myenda wambaye urisubire ko ari iyawe cyangwa ni ya murumuna wawe ubwo rimwe na rimwe yambaye ntiyikwize uyasugira ngo ntabwirije ako kaze kubwo bakumvishe ubwo mbwirije ariko ntasomye Bibiliya iyo mpuye n'umuntu amubwira ntisigaho ntabwo ari uko bigenda burya mbambwirije ariko ntasomye Bibiliya ariko na Bibiliya ndayisoma ubo twaraye tuganira ijambo ry'Imana nababwiye ijambo riri mu byahishuro Yohana igice cya mbere umurongo wa 3 havuga ngo hahirwa usoma amagambo y'ubuhanuzi hahirwa uyitondera akayakurikiza mu by'ukuri turi mu kinyejana ababwiriza butumwa ari benshi kandi buriya abantu benshi bakunda kwibaza ngo ariko ubikora ryari njye mbikora igihe cyose mbiboneye opportunité mbiboneye uburyo mbikora kuko ndi n'umuyobozi mu itorero ryacu nsengeramo ndi umuyobozi hari itsinda nshinzwe umudugudu cyo bita umudugudu ni entité de base kandi mu nzego z'ibanze ntacyo bintwaye kandi aho Yesu yanshyize haranyuze hanyuma ariko nkanabikora muri ubu buryo muri iki gihe insengero zirafunze ariko turifashisha uburyo bw'iyakure bw'ikoranabuhanga dufite amagroupe WhatsApp dushobora no kujya itorero nsengeramo rya ADPR dufite televiziyo na radio televiziyo ntiratangira ariko radio irakora iyo bampaye umwanya njyayo nkavuga ubutumwa bwiza ariko mbuhera mu rugo ubutumwa bwiza burya mbuhera mu rugo iwanjye nkakomereza kuri abo nshinzwe n'abandi hanyuma ikintu nkunda kubwira abantu muri iki gihe ni ijambo Bibiliya ivuga ngo rega byose byarumviswe n'ibintu byaranumviswe ahubwo ikibazo ibyo twumvise turabimaze iki turabikurikiza kuko kubyumva ni kimwe ariko kubikurikiza ni ikindi nacyo ni iki abwiriza rero insengero zirafunze ariko ijuru rirakinguye ako kantu kumvikane neza kandi ijuru ryubakwe nuko bimeze insengero zirafunze ariko ijuru ryo rirakinguye ndetse hakari n'abavuga bati studio tuzategereza kurijyanwamo kugeza igihe bitabereye kuko imyaka yose yahoze ari ibihe bya nyuma reka rero mbabwire naha turi muri studio hano nasenga zira nzugi zikinze aya matara yaka cyangwa ataka ijuru rikumva ntibisaba ko insengero ziba zikingwe hari ibikorerwa mu nsengero guhura kw'abantu b'Imana bagasangira ubuhamya guhura bagahimbaza Imana ariko burya ibihe byose uko bije abantu b'Imana babinyuramo kandi bakabinyuranamo umucyo akazi ukora nk'umwuga ndavuga itangazamakuru rimwe na rimwe nako tsiri rimwe na rimwe mu mwuga bigusaba kugira ngo ube netre we kugira uruhande ubogamiraho iyo ugeze aho gusaba kuba netre kandi uri mu bijyanye n'imyemerere kwibuka kuri pasiteri ko
umuhamagaro wawe ntiwatuma ubogama cyane ko n'ibintu n'ingero zifatika ziba zinahari ni umuntu ushobora kumvikana arimo kuvuga amahame cyangwa amabwiriza amwe n'amwe ya politiki runaka wenda zitari n'iz'u Rwanda cyangwa se ibindi bihugu bitandukanye, ariko hari ibintu bimwe na bimwe bibwirizwa abantu bishingiye kuri politiki runaka, ariko ugasanga ijambo ry'Imana ntibibyemera. Reka hari ibintu dukwiye gutandukanya. Ufite umutumirwa akavuga ati Yesu ntiyabayeho, simwemera cyangwa mwemera binyuranye n'uko abandi bamwemera, nubaha igitekerezo cye, kuko njye sindi umutumirwa, sinaje kujya impaka nawe, simba nanashinzwe kumubwira ngo urabeshye. Amahame y'itangazamakuru, modereta w'ikiganiro si umutumirwa. Ariko nanjye inshingano zanjye icyo gihe nk'umupasitori ariko w'umunyamakuru wambaye izo ngofero zombi, nashaka ikindi kibazo byaba ngombwa nkamusomera igitabo runaka, ubwira iki noneho iki gitabo ujya impaka nacyo gute, nawe agasobanura ibye. Hanyuma buriya abo tubwira sinjiji, abo tubwira sinjiji, abo tubwira barasesengura, barashungura, barumva. Buriya ni nacyo cyiza cy'iki gihe itangazamakuru turimo gukora muri iki gihe, turaribwira, turarikorera muri sosiyete cyangwa mu baturage, mu batuye isi, bamaze gusobanukirwa ko ikivugiwe mu itangazamakuru cyose kitagomba kumirwa bunguri, ahubwo habamo gukacanga, ukuza ugacira ibikatsi, ukamira ibyo ukwiye kumira. Ashobora kubivuga rero, njye sinjya kujya impaka nawe, ariko abadukurikiye baravuga bati uwo muntu ari n'igihe uva mu kiganiro umuntu akavuga ati ariko uriya muntu wari ufite ko yari yakuzengereje, ukanabihorera, ukavuga uti jye sinari umutumirwa, nari modereta kandi agomba kubaha ibitekerezo by'undi. Umugabo witwa Voltaire n'umwe mu bafilozofe, mu batekereza bakomeye babayeho mu kinyejana cya 18, yaravuze ngo nshobora kutemera ibyo uvuga ariko napfira kugira uburenganzira bwo kubivuga. Ubwo rero yarimo avuga ngo abantu nibakure bagere ku rwego rwo kuba abantu bihanganira n'imyumvire y'undi, n'ubwo iyo myumvire yaba itandukanye n'iyawe. Inshingano zawe gusa ni ukuyigorora aho byashoboka, aho bitashoboka ukabyihorera. Nigeze kubariza muri ibi bihe pour un exemple, nigeze kubariza twakiriye abaminisitiri muri studio, bashyizeho amabwiriza yo kuvuga ngo ibi birafunze, ibi birafunze, ibi birafunze, ibi birafunze, ibi byakomorewe, ibi byakomorewe. Ndavuga ntese nk'utubari, ariko abantu bajya kuri social media zirashya, niko mujya mubivuga, harashya koko ngo harashya, harashya mwumve pastor ubariza utubari abantu barakwanjama. Ariko baraganiraga, ntibanaganiriye nabi, ariko nari ku kazi, ndi mu kazi. Keretse umbwiye uti kugira ngo twemere ko ikiganiro koko kiri live, nko kuri iyo primus iri aho, nabubwira nti aho ntabwo biri bukunde, ingofero yanjye y'ubupasoro nahita nyishyiramo, akubwira nti shaka undi akora icyo kiganiro. Hari n'ibyo utazambonamo, hari n'ibyo utazambonamo, kandi buriya amahame y'umwuga nayo hari aho agera akaba flexible, akavuga ngo umuntu nibamukoreshe ibitari buze kubusana n'amahame ye. Niba dufite umunyamakuru w'umuyisilamu n'urugero, nibwira ko uri edita we, ntiwamutuma inkuru ijyanye no kuvuga uko akabenzi kari kugurwa karyoshye mu mujyi, kugira ngo agiyeyo ashobora kujya bitewe na nivo y'imyumvire ye n'imyemerere ye, ariko ashobora no kukubwira ati iyo nkuru y'undi ngewe ndibuze gukora indi. Birasa naho mbese yaza kuba akabenzi n'ingurube, ameze nk'icyapa nicyo kirangira abantu kitagenda. Niyo mpamvu ashobora kuba yakwanga gukora iyo nkuru, mbese mukabiganiraho kandi ukabyumva. Abantu benshi bakavuga batari ko kuki wishimira cyane kugaragara mu itangazamakuru ukanamamara, ariko ntitukubone cyane uri mubwiriza ubutumwa, izo video zawe zitambuke cyangwa unashyiremo imbaraga kugira ngo ubwo butumwa bw'Imana busakare, ko kubigaragaremo ukoresha iriye banga cyangwa umurongo wafasheho kugira ngo ushyire imbere akazi kuruta uko ushyira imbere umurimo w'Imana? Urakoze cyane. Icyo ni ikibazo cyiza. Ati ushyize iki imbere? Njye mbishyize imbere byombi, nta na kimwe njyamo ngo ngire ubute. Aho nkorera umurimo w'Imana ndawukora,
endi bya social media. Mujye mwibuka ko turi na generation ya mbere y'ibi, ya generation big. ubwo ni born before computer na internet ni born n'ibindi. before computers. Kiriya kibuga kiranyerera kandi mu bintu nkunze kubanza kwitegereza ibintu, nkabanza nkamenya iyo biva niyo bijya, nkabanza nkamenya ibyiza byabyo n'ibibi byabyo. Ntabwo ari umuntu wese wabwiriza mu giterane cyabereye mu kibuga, sina buri wese wabwiriza kuri social media. Njya mbona bajyayo ohereza ijambo bamusubiza karakara, ugasanga n'ibyo yaramaze kubwiriza arabisibye arabibibuye uko bamututse. hariya ni hanze, umuntu wese aravuga, uravuga bagusubiza, nta n'icyo mfite guhisha. Ariko ibyigisho byanjye birahari, aho nagiye mbwiriza abafite iryo koranabuhanga barabifashe, ntawe mbuza kubirikodinga. Ugiye kuri social media wabisangamo. Tuvuge ugiye nko ku rubuga rwa Life Radio ushobora gusanga inyigisho nigishije. Ugiye ku rubuga rwa ADPR Nyarugenge maze kwigisha inshuro zirenze nk'ebyiri eshatu enye, babifilima babitambutsa. Nge sindashyiraho YouTube channel yanjye, nta n'ibyo nteganya. Pour votre information, nta n'ibyo nteganya. Ako kanumvikane neza, icyo cyumvikane, nta n'ibyo nteganya. N'ubutumwa bugenewe ariko abakozi b'Imana bandi. Simvuze ko bitashoboka, kuko twiyoborwa n'umwuka w'Imana. Ansabye ngo hari igihe umwuka yakuyobora, umwuka nyoboye akambwira ati abantu b'Imana basigaye batuye mu isi virtuelle, none bari yubasanga babwiririzeyo. Ubwo nzabikora, ariko Yesu niwe wigeze kuvuga ati ariko Mose afite abandi bamuvugira, cyangwa ngira ngo ni Paulo wabivuze. Numwe muri ababwiriza butumwa bari kuri YouTube rwose kudo chapeau, barabikora. Hari ababikora neza, hari ababikora mu buryo ubona hari icyo wakongeramo wavugurura. Ariko nkanongeraho n'iri jambo rivuga ngo turi no mu kinyejana mu by'ukuri. Social media tutabihishanye zabaye n'uburyo bwiza bwo gucuruza. Yego. Ucuruje izina rya Yesu ukagira n'icyo ukuramo, nge ntacyo bintwaye, kuko biri kose Kristo aramamazwa. Ntabwo rero ndabitekerezaho, nta nubwo umwuka w'Imana arabimbwira ati katira hariya niho unagura urushundura nibwo uri bufate amafi menshi, nibiza nzabikora. Ariko pour le moment ntibiraza, ariko ndabwiriza. Urabwiriza kabisa. Nshirika n'ubuti mu bintu ntagira ubute bubamo. Buriya singira ubuti. Njye ubwo ndibaza cyane, biza kunjyana ku yindi ngingo wenda ndibukubaze nayo ikureba. Uracyari kubitekerezaho ibintu by'imbuga nkoranyambaga, nk'uko wavuze uti mbere yuko njya mu kintu ngomba kubanza kwitonda, nkabanza nkakigaho n'ibindi. Uracyabyigaho iki? Uracyabibonamo izihe mbogamizi? Bifite ikihe kibazo? Wanga abantu bakuvugaho cyangwa bagutangaho izo komantere nk'uko hari yari hanze buri wese bavuga ibyo ashaka? Uwanze kuvugwa ntiyavutse, yaheze mu nda kwanjye. kandi rega n'utaravutse nawe baramuvuga. Urumva abantu bavuga ngo iriya nda ariko yaratinze cyane, ngo yatinze kuvuka. Buriya se batavuga uri mu nda n'utarimo baba bavuga bati yatinze gusama n'ingumba. Ubwo se uragira ngo niba ari ibitutsi wabihungira he muri iyi si ya none? Ku buryo se byaba byarakugezeho, isi yarashize. bigeze bakwanjama, uraho utarabimenya. Niwe wenyine umugabo umwe nta makuru ufite. Umuntu umwe yigeze avuga ngo niwe wenyine uba muri Yerusalemu utazi ibyabaye. Abantu baradutuka, bavuga ibyo bashatse, bakakwambika umwambaro, bakagushyiraho ibyo bashatse, ariko tukabarore koko mpari yo baradutuka. Isi yararangiye. akoze n'ibi mwagiye munyitukira abarore mukamure akaga karagwi. ibyo birambere nta kibazo. Ngewe njya nibaza ngo iki kinyejana turimo igiteye gute? Kuki ku mbuga nkoranyambaga abantu bumva gushira isoni, kubahuka, umujinya w'umuranduranzuzi? Abantu baravugana imijinya y'imiranduranzuzi ku mbuga nkoranyambaga. Nubwo navuze ngo nemera ko umuntu agira uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo bye, ariko burya gutukana si iby'i Rwanda. Gutukana si iby'i Rwanda, kandi njye naho wantuka nakureka nkikomereza, kubera ko ntabwo najya muri bya bindi byawe umpangare nguhangare. Ntabwo najya muri ibyo, nakureka ugatukana. Icyiza cy'iki gihe nk'uko nabivuze, sosiyete
turimo uratukana bakakureba bakanakumva bamwe bashobora kugukomera amashyi ariko burya amashyi nayo uzayatandukanye kuko impyisi ngo bayivugirije induru hanyuma niba ari izindi zayibwiye zitari ko ntumva iyo nduru ubwira hindukirira zibwira ariko izo nizo mpundu mporana ushobora gutukana abantu bakagukomera mu mashyi ariko ujya umenya ko nubwo ubyise impundu hari abumva ari induru ntabwo rero ntinya imbuga nkoranyambaga ariko nta nubwo ndi active cyane kuri zo atari izo mpamvu ariko igihe nikigera nabyo nzajyamo wenda mbe active ariko iyo activity nuko kujyayo ukagaragara ufite ibindi ndimo gukora kandi nabyo nibwira ko ntabikora nabi abantu bakavuga bati rero kuba RMC iyobowe na Cleophas Barore utajya imbizi cyane n'imbuga nkoranyambaga bishobora kuba biri mu byatumye hasohoka itangazo mu minsi ishize ryo kujugunya zimwe mu mbuga nkoranyambaga ziharawe cyane mu Rwanda nka YouTube. Mbese muyikura mu biganza byanyu muravuga muti shwi ibyo ntibikabarizwa iwacu n'ababyandikishije mujugunye ariko rero buriya namwe urakoze cyane Rwanda Media Commission urwego rw'abanyamakuru bigenzura mbereye umuyobozi ntabwo ruyoborwa n'imyumvire yanjye icyo ni kimwe igiti kimwe si ishyamba ntabwo nibwira ko n'ahandi hose najya sinaba umuyobozi uvuga ngo ibyo ntekereza ibyo nemera ibyo ntemera ngo harakorwa ibyanjye oya dukora mu buryo bwa consultation kuganira n'abandi kugira ibyo twemeranywaho ndibutsa ko ndi umuyobozi wa board rero irimo abandi bantu batandatu ntabwo navuga ngo ni ibitekerezo byanjye ushobora kuba nari active ku mbuga nkoranyambaga ariko Rwanda Media Commission igira urubuga izo mbuga nkoranyambaga itangira muri ibyo bitekerezo twakoze iki twaravuze ngo nimureke turebe uko tuganira n'abantu bakoresha YouTube bakoresha media content ibintu by'itangazamakuru hanyuma turavuga ngo bibaye byiza baza tukabaregistaringa tukamenya ngo ni bande barimo gukora ibiki kuko buriya uyu mwuga urimo uburenganzira n'inshingano nicyo twashaka ngo tumenye ngo yego murimo ariko hari uburenganzira ariko hari n'ibyo musabwa hari n'inshingano yo isi irashira rero mwavuze ngo baradutuka abantu barahagurutse bati mwebwe ahamujemo nkande ndo habaye ubwo burenganzira bavuga ibintu byinshi ibyo umuntu yasubiriramo aha n'ibyo atasubiramo turavuga ngo okay muri rwa rwego rwo kubahiriza uburenganzira n'ubwisanzure turavuga ngo ubwo ibi bintu abantu batabivuzeho rumwe reka icyo cyemezo tube tukiretse tube tugicumbitse twaranagicumbitse niba tuzagicumbukura byo ntubimbariza aha twabaye tugicumbitse ariko ntacyo dupfa na YouTube ntacyo dupfa nabyo icyo twashakaga gusa ni ukuvuga ngo uriyo nk'umunyamakuru naze tumubwire ko ari inshingano afite n'amabwiriza akwiye kuba yubahiriza bityo n'abaturage batandukanye a journalist and a citizen journalist umunyamakuru ninde umuturage ukora ibimeze nk'itangazamakuru we ninde hanyuma rero abantu tubona ntibabyakiriye turavuga ngo reka tube tubiretse hato ubwo abatarabyakiriye ni bande ntabwo nabamenye urumva ku mbuga nkoranyambaga nibuke ko muri iki gihe hariyo n'abiyita amazina atari ayabo ariko bagatanga ibitekerezo ubwo rero sinamenya ngo ni bande hari igihe haza Rwagitore kandi ari Irene Murindahabi wanditse ako kantu iriya mbuga nkoranyambaga nazo zizadukoraho ahubwo mfata umwanya nshuti mudukurikiye muri uyu mwanya babwire ko kuba wijejwe ko utari bumenyekana uwo uri we ntabwo biguhesha uburenganzira bwo gukora ibyo utakora abantu bamenye ko ari wowe yaba icyo kintu cyaba cyumvikanye wabaye wowe washaka yenda izina ukanarihindura byo ni uburenganzira bwawe ariko wabaye wowe ibyo utavuga bamenye ko ari wowe ukareka no kubivuga batamenye ko ari wowe ko byadufasha kubaka niba dushaka kubaka mu by'ukuri abantu ntibabyakiriye ariko hari n'abavugaga bati ni mubikore ariko dushyize muri wa mutima nama no kuvuga ngo dukore iki tuvuga ngo reka tube tubiretse uko biri cyane ko bihawe indi sura turi mu isi urabona hari igishanga umuntu akandagiramo nk'aha ngaha twicaye bajya kubona ukabona ibyatsi birabyinira
kure nko mu metero ntazi zarizo ari igishanga ukandagiye nk'aha gusa. N'iyi si y'uyu munsi niko imeze. Urakorera ikintu hano mu Rwanda, reka nk'urugero rworoshye. Yego. Ejo iki kiganiro uzarebe comment abantu bazashyiraho, nibwo uzamenya ko bamwe bari hano mu gihugu abandi ntibahari. Ibyo ni ku isi imeze, niko yubatse, nta nicyo bintwaye yewe. Ku isi yarabaye umudugudu ntacyo bintwaye. Ariko hari abantu bavuga bati Bwana Cleophas Barori na RMC, abantu batishimiye igitekerezo mwizeho mubona ari inyamibwa bibatera kukireka. Ikindi bakongeramo bati bisa naho Rwanda Media Commission ifitemo akantu k'akabias cyangwa no kugira intego n'imigambi y'igihe gitahari, kuko ngo kujogora YouTube mu mbuga nkoranyambaga kandi hari abakorera ibiganiro ku zindi mbuga nkoranyambaga nka za Instagram, Facebook na Twitter, nabyo bigaragaza ko hari ukuntu mutabanje kwiga neza kuri icyo cyemezo. Urakoze cyane. Ubundi icyo nega nuko abantu bafashe itangazo, ariko ngira ngo twarabisobanuye ku buryo buhagije. Hari hashize igihe kinini tuganira n'abakoresha YouTube channels, bitwa radio, bitwa televiziyo, kuri Instagram, kuri WhatsApp n'ahandi ntitujyayo, kuri Facebook n'ahandi. Nta nubwo dushaka kuregistaringa aba bloggers n'abandi, hazaza n'ibindi bitari ibyo. Ariko turavuga ngo aba bantu barimo kujya mu baturage, akavuga ati ndi Isibo TV mu rugero, ndi Isibo Radio nkorera kuri YouTube. Umuturage ujya imbere arimo araganira n'umunyamakuru. Wari uzi ko uko nganira mu Rwanda dufite itegeko ryo gutanga amakuru no kuyahabwa, access to information law, ariko buriya wari uzi ko amakuru wansaba ugiye kuyakoresha mu bushakashatsi academique, n'amakuru wansaba ugiye kuyashyira kuri televiziyo cyangwa kuyakoresha muri radio, uburyo nayaguhamo buratandukanye. Ukwiye no kubanza no kubinsobanurira. Niyo mpamvu iyo nkujeho nkakubwira ngo ndashaka amakuru, ukwiye kubanza kumbaza ngo urinde. Ntabwo ukwiye kuvuga ngo mpa amakuru. Itegeko ntabwo rivuga gutyo. Urinde, urayashakira iki? Noneho icyo nyashakira, niba ari amakuru uzakoresha mu bushakashatsi nzayaguha, niba ari n'amakuru ujya akoresha muri radio cyangwa muri televiziyo cyangwa muri newspapers, ibitangazamakuru byandika n'ibyimukiye online, nabwo nzayaguha. Ariko ngira ibyo mproteja nkurikije uko uzabikoresha, aho uzabijyana. Nibwira rero ko akenshi abaturage dukwiye kubimenya no kubisobanukirwa. Ntabwo ari uko dufite kujogora, ntabwo ari uko dufite bias cyangwa kugira amakenga no kutizera YouTube channels, ahubwo ni ikibazo gusa cyo kuvuga ngo twagira ngo aba bantu tubamenye, tumenye abari bo, tubibutse umwuga uko ukorwa, tubabwire ko bafite inshingano kuruta ko bafite uburenganzira gusa. Hari abatekereza ko ari uburenganzira gusa butagira inshingano, ariko uyu munsi namwe muri abanyamakuru, ibintu dusoma, tubona, twumva binyura muri izo mbuga nkoranyambaga, YouTube n'ahandi, utagize ikibazo waba ahubwo ari wowe ikibazo ku bintu bimwe na bimwe. Ariko niba isaraho igeze nta nicyo bidutwaye, tuziyadabuta. Tugeze hano hanze twahagera tugasanga gahunda nuko abantu bari kugenda batambaye, ubwo sinzi niba twahita dukuramo imyenda tutazi iyo byaturutse. Ku mbuga nkoranyambaga rero hari ibindi bintu, ahari les sociologues bazadufasha kumva. Ku mbuga nkoranyambaga biremewe gutukana? Niba gutukana byaremewe, niba byandike n'amategeko ahana ibyaha avemo, bavuge bati cyakora ku mbuga nkoranyambaga aho biremewe ko umuntu yandagaza undi, cyakora ku mbuga nkoranyambaga biremewe ko nta vie prive kibaho, cyakora ku mbuga nkoranyambaga biremewe. Niba byaremewe cyangwa niba ntacyo bitwaye, ubwo twebwe dushobora kuba cyangwa reka nivugire yewe, ubwo ruvuga ngo yewe nkeneye kongera kwigishwa indi media literacy. Media literacy, ubundi bumenyi bujyanye no kuvuga ngo ntukirirwe uta umwanya wawe, ntukirirwe utangazwa no kuba umuntu arimo kuvugira hejuru ibyo abantu bavuga bucece cyangwa n'ibyo abantu bavugira hiherereye ku mbuga nkoranyambaga. Ho no kubivuga mu mazina yabyo, ingurube kitwa ingurube, ugutwi kukitwa ugutwi. Ubwo rero bizasaba ko igitiyo kikaba igitiyo, kibikiko kinini
nuko saa moya ikaba saa moya. yego umugabo ararikocora abakurikiye bose bati arashe ku ntego akari ku mutima agasesekara ku munwa arasha ahubwo arahamije bati iyo ni ingingo twavuga bukira bugacya yari yarabirwaye igihe kirekire ubwo ntihabura kwa nyir'ubwite ubwo ntihaburaga wa muntu kuzimurira umuzimu mu ndaro ubwo bazi akibimenya kabihakana tisimbazi kabisa baraza kumbwira sevure niba baza kubicika biguru ntege nuko turumirwa niko Cleophas Barore ibyo ukomojeho ni ikiganiro gishya tugiye kuganiraho ariko turabiha umwanya ubwo abantu bakubona ibyo byo ku mbuga nkoranyambaga bamwe bajye banicara badufashe kuganira nabyo no kubyakira no kubishakira umuti kuko namwe ubwanyu natwe ubwacu twabaye ba nyirabayazana muri cya kindi twakunze guharanira igihe kinini twise ngo ni uburenganzira bwacu bwo kuvuga niba ari freedom of speech mu cyongereza sinzi niba mbivuze neza icyo twaragiharaniye koko turakiyamagara turakirwanira tugira gute ariko nacyo ubwacyo ubanza gitangiye kudukoraho natwe ubwacu ubwo no kuzareba uburyo turwana nacyo abantu bati muratubuza kuvuga ibyo dushaka abantu muratubuza urw'inyagamburiro abantu bati ibi n'ibi ariko ibyo ngibyo mwasabaga uko abantu bagenda babareka kuvuga bigenda bibagaruka namwe turashimira buri wese wahisemo gukurikira Isibo TV ni Sunday Choice Live ngende Phil Peter ndi kumwe na Irene muri ndabi turacyari kumwe n'abandi bakomeje kudufasha ku ruhande mushobora no gukurikira imbuga nkoranyambaga z'ikiganiro muri rusange ya The Choice karongo ko hasi cyangwa _ mu cyongereza live ubundi ukareba amafoto n'ibindi mukaduha ibitekerezo byanyu hari abakomeje kugenda bandika hari wavuze ati mwabasore mwe ndabemera kabisa uwo musaza ndemeza ko akundwa na benshi turabashimiye nawe kandi kuba yitabiriye ubutumire ubundi ati ndimo ndabakurikira abarore turagukunda cyane umunyamakuru w'icyitegererezo pe ndi Fred Kamugisha from Kist I'm there watching undi muntu yavuze ngo Cleophas Barore ni umuhanga cyane kandi ahuza logique n'ubunyarwanda umunyakuri nyawe ibyo birakwereka ko ibitekerezo byanyu dukomeje kugenda tubyakira kandi turoza kubigenera umwanya mukomeze mubyohereze #SundayChoiceLive kuri Twitter Instagram ndetse na Facebook ni @TheChoiceLive ubundi tugakomeza kujyana Cleophas Barore ukomoje ku bintu bijyanye no kwisanzura no kwirekura rimwe na rimwe abantu bakabibonamo gutandukira no kurenga imbibi cyangwa no kurenza urugero haba mu biganiro bibera ku maradiyo n'amateleviziyo cyangwa no ku mbuga nkoranyambaga haba mu miziki ikorwa n'abahanzi b'abanyarwanda abantu bakaba bavugamo ibyo bamwe bita kurengera cyangwa tuvuze ijambo ririmo kuvugwa cyane ibishego bimwe mu bitangazamakuru bibarizwa mu kigo uyoboye bishinjwa gusakaza ibikorwa nk'ibyo ngibyo byangiza sosiyete nyarwanda ubivuga iki urakoze cyane reka mbaze nshimire intambwe ubuhanzi bumaze kugeraho mu Rwanda nshimire ndetse n'abahanzi ubona bakoresha umwanya wabo mu kubaka sosiyete ariko no kuyifasha kuruhuka utaza kumva nta nzingero kuri biriya bihangano no kubimenya nuko numvise abantu babivuga bavuga ati ariko muze indimbo wari wayumva njye kuzishaka ndazumva abo bahanzi rimwe na rimwe nubwo mba mbazi ariko reka mvuge ko nabahanga uretse kuba usanzwe uzi ikinyarwanda ariko atari ukumenya kuvuga ikinyarwanda gusa hari n'ukuntu bakoresheje imvugo shusho ku buryo kwifindurira icyo bashatse kuvuga byasaba urundi rwego rwo gutekereza biriya nge ntacyo bintwaye naca amarenga hanyuma uwo barenguriraho azamenya icyo bamubwiye natakimenya azaba afite nawe ikindi kibazo cy'imyumvire ye ariko nanone n'ibiganiro byerura bikita ikintu uko cyitwa yaba imvugo twakuze bita urukozasoni itavugirwa mu ruhame abandi bakayivugira mu ruhame nabyo biriho
yego biriho ahari niho isi igeze nibyo nababwiraga kandi Bibiliya iravuga ngo isi igeze ku mugoroba wayo isi yarashize amfite hari abantu bajya bavuga ngo isi yarashize ariko abandi nabo bati niko byahoze noneho rero iminsi ya nyuma tuyibayemo igihe ngo iminsi ya nyuma tuyibayemo igihe ariko burya umuserebanya barawubwiye bati inzu yahiye atari kwagushya kwanyu kw'abana itahiye koko yari yahiye ahubwo ngo ati nyamara inzu irimo gushya umuserebanya bati ngo urabwira indi ngo nimusase n'iryamire bati inzu basanzwe bayitekamo urumva tuzakomeza tuvuge ngo nyamara ibihe bya nyuma ariko mu by'ukuri Yesu ari bugufi na bimwe mu bimenyetso n'iyi mitekerereze n'iyi mikorere n'uku kutagira ibyo abantu bubaha n'uku na violence n'urukundo rwa benshi rukonja n'intambara n'impuha zazo n'indwara z'ibyorezo n'ibiki bira byose ni bigaragaza icyo Bibiliya ivuga kigaragaza iminsi ya nyuma siyo mperuka ariko nigaragaza kugaruka kwa Yesu ariko noneho reka ngaruke ku bahanzi yego njye ntekereza ko mumpamagara muri iki kiganiro hari aho mwashakaga kuva n'aho mushaka kugera mwifuzaga ko uri bukurikira iki kiganiro aza kugira ibyo kimusigira yungutse yego none iyo mfashe iminota igihe kuko indirimbo ijya gusohoka nyirayo yarafashe igihe akarepeta agacuranga agashoramo amafaranga agashoramo imbaraga ze ese burya iyo umuntu abikora wenda reka tuvuge akabikora ariko arimo ashora mu kintu mu by'ukuri nawe azi ko atari indangagaciro muri sosiyete aba yumva agamije kujya kubaka cyangwa aba yumva agamije kujya gusenya fine uti hari ababikunze ariko se abantu bakunze uburozi kubera ko abantu babukunze twabucuruza twaburangura tukabucuruza nubwo abantu baba babukunze bibaye ngombwa ko abantu bakunda uburozi twaburangura tuvuga ngo aha niho ubwenge buri ibyo rero ubwo tugeze mu kindi bita etike etike rero cyangwa amahame y'ubupfura amahame ngengamyitwarire ngengamyifatire nibwira ko hari etike journalistique hari etike ireba abaganga hari etike pastorale hari etike ariko hari na etike rusange ese indangagaciro ni izihe z'abanyarwanda ni izihe ese ibi bintu reka mbaho urugero simbona dukunze gukoresha mu bihangano byacu abakobwa b'ikimero beza rwose n'abeza babaho kandi hari ugeze kuvuga ngo abeza ntibaravuka ariko ngira ngo mwebwe murebye mwabona banahari cyane ko bwiza buri noneho rero loratif ntacyo bintwaye noneho ariko njye ndibaza ngo ntacyo bigutwaye uyu munsi kuba bagukoresheje muri iyi ndirimbo ukajyaho ukerekana ibice runaka bakubwiye wenda ko ari byo bizatuma clip yabirebwa ibyo bice hari aberekana wenda bivugira iki nuko ariko se nyuma ugiye uzaba ufite abuzukuru bakakwaturiraho n'amagambo akakaye muri iyo ndirimbo ntabwo mbizi igihe uzaba ufite abuzukuru cyangwa abuzukuru tube tunabaretse igihe uzaba ufite abana kandi ko uzabagira mu gihe cy'imyaka ntazi iyo ariyo bakareba ya ndirimbo bakakubaza bati mama cyangwa mami uyu ni wowe are you proud yo kuzavuga uti ni njyewe cyangwa uzatangira gusaba YouTube channels ngo nimukureho cya gihangano rwose mu mbabarire ubu narakuze nabaye umubyeyi nabaye umugabo ni na ngombwa gutekereza ko buriya umuntu aba muto n'abakuze twabaye bato ubwo abakuze babaye bato ntabwo ubuto buhoraho cyakora ubuto burashukana ubwo budahoraho rero urukwiye no gutekereza ngo nimara kubyara nimara kuzukuruza koko nzabwira abana ngo uyu ni jye yego icyo rero kugitekereza ni ngombwa dukorera amafaranga niba ko bari abakobwa n'abari abasore baba barimo bakorera amafaranga ni industry ikwiye koko kwinjiriza abantu ariko tuyakorere mu buryo buzatuma biramba yego byo ku rubyaro byo ntona bitindaho kuko buri ibyaro uko ibyagiye n'inyana ni iya mweru n'inyana ni iya mweru ibi ya mweru ibi ibyaro uko ibyagiye ariko hari igihe kigera nta gihugu kitagira mukuru abo bantu barimo kubyiruka gutyo bakaba bazasigara ari bo bakuru noneho reka noneho tubaveho twibaza ngo ubwo icyo gihe igihugu kizaba kimeze gute abantu baramutse bakuze bameze batyo bakazasaza bameze batyo nta mukuru ubwira abatatu mugende buhoraho haranyerera wenda ngira ngo usibye ko tutanakwifuza ko ibyo bene barore babaza
bizaba ari byo bene Murindahabi bazavuka babaza, kuko ibihe birahindagurika. sinaje no kubwira abantu Nibyo bene Rudahigwa babazaga, sibyo bene Barora uyu munsi babaza. birumvikana. N'ibya mu gitondo bafataga igikatsi cyangwa inshyushyu, si cyo uha abana bawe mu gitondo ubu ngubu. Ndetse n'ibihugu oya n'imbehe yasimbuwe n'idongo. imbetezi zisimburwa na konfitire. N'ibihugu kugira ngo ahubwo n'ibihugu ababyeyi babwira abana babo neza birimo kubera imbere mu muryango, ni nabyo ahubwo byateye imbere kurushaho, bifite na budget nini kuruta ibyacu by'inaha. Kandi ngira ngo ni economy duhora duharanira. Ariko rero oya ntabwo turi buze kubyumva kimwe, ntabwo turi buze kubyumva kimwe. Nubwo bavuga ngo agahugu umuco akandi umuco, UNESCO ikavuga ko nta muco usumba undi, ariko buriya nta gihe isi itazakenera indangagaciro. Isi itazakenera isi izavuga ekonomi, la science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Nitugwiza ubumenyi ntitwubake n'ubumuntu, tuzaba turimo twubakira ku musenyi. Tuzubaka abantu batera imbere ariko babura ubumuntu. Ugira ngo si ibyo bihugu biteye imbere byo bibuze ibibazo. Terrorism iri hehe? Kwiyahura ni ibibazo se bishingiye ku kuba abana babwizwa ukuri. Oya ntabwo twavuze kutavuga ukuri, ariko ukuri mu buhe buryo? Ariko wari uzi ko hari ibyo abantu ugenda ubwira abantu ukurikije n'imyaka yabo n'ikigero n'ubushobozi bwo kubyakira no kubishungura no kubisesengura biriya biganiro, kuko abantu bamwe babikunze da. ahandi bagira amasaha runaka babishyiraho ku maradiyo n'amateleviziyo, baba babishyize no kuri za YouTube bakabanza bakakubaza niba ugiye kubireba ngo ufite imyaka ingahe, shyiramo identification yawe. Yaba imyaka ituzuye ntigifunguke, ariko ntibabishyiraho ngo n'umwana w'imyaka 10, 8, 7, kuko ubu ngubu turi muri digitalized people. Abana b'imyaka 5, 6 arafata smartphone akajya muri fonction udashobora kumenya izo arizo. Ibyo bintu bidaproteje uyu mwana agiye kwakira. Ejo nabi ikindi kintu cy'igihindugembe tuzatangara nyuma y'inzonga mu bintu by'igihindugembe. Inzonga mu biro wowe urazizi? Inzonga mu biro sinzizi, ngiye ndivugiye igihindugembe. Mbega ikintu we! Inzonga mu biro twarigishijwe na CP John Bosco Kabera, niho ari tubwiriye aha. Yavuze inzonga mu biro. Nawe utubwiye igihindugembe. Nukuvuga ngo zira ndirimbo zirimo inzonga mubiri zishobora kubyara gutuma umwana ahinduka igihindugembe. Umujyo nuko umujyo ukabu abari inyuma bose bateye adashya. Avec tout le respect tugomba abahanzi bataza kugira ngo twanabibasiye, ntabwo mu by'ukuri harimo benshi banakora neza. Nta nubwo tuvuga ngo ibyo byazatuma abantu babihindugembe, ntabwo biri gusa mu bahanzi, biri no mu bakoresha n'ibiganiro bisanzwe. Mbese ugasanga mu by'ukuri abantu bakwiye kongera kwicara bagatekereza ngo turashaka umuturage uzaba ameze ati, utekereza ate, ukora ate, yubaha iki, yubahuka iki. Kuko nanone nta gihe abantu batazakenera indangagaciro, icyo cyo nagisubiramo, kandi byaba ari ukwandika nkagicaho akarongo. Ariko ntabwo ari ukwandika. Yego, ndabona hari ikibazo muri Rabi yashaka kubaza. Yego, none ibyavugwaga ko icyo nakwita mu rurimi rw'igifaransa conflit yari iri hagati amakimbirane, yego, yari ari hagati y'ibitangazamakuru afite iminara n'imbaraga YouTube igenda igira umunsi ku wundi, bavuga bati abahungu cyangwa se abagabo barimo baragira imbaraga kuri YouTube, ku buryo abantu bose audience n'iri kwimukira kuri za YouTube, kandi twe tunasora imisoro igiye inaremereye. Nyamuneka muba dukize. Uzi umunara w'abari abagabo uhenze. Ariko rero hari ikintu gikwiye kumvikana. Ntabwo twigeze na rimwe ntitwanabishobora. Reka mvuge ko niba twanabishobora ntabwo aricyo cyari igitekerezo cyacu, tukizaba n'igitekerezo cyacu cyo kuvuga ngo no, abantu bakorera kuri YouTube
si abanyamakuru. Icyo twavuze n'ubu nasubiramo ni uko kuri YouTube hariyo abanyamakuru hakabayo n'abandi bayikoresha atari bo, ariko bashaka kwitwara nk'abanyamakuru, barashaka kubwira rubanda ko ari abanyamakuru. Abanyamakuru ntabwo umuntu wese aba umunyamakuru, no, ntabwo umuntu wese aba umunyamakuru. Umuntu wese ntaba umuvuzi, ntaba umuganga. Umuganga umuntu agira uko aba umuganga. Ntabwo kuba navuze nafashe mikoro nkavuga, kuba nafashe kamera nkafotora, nkaba mfite n'izo skills cyangwa ubwo bushobozi bwo kubyapulodinga, ntabwo bihita directement bingira umunyamakuru. Cyakora nasakaje amakuru kuko haje uburyo bwo gusakaza amakuru n'amashusho, naganiriye abantu, ariko ntabwo nabaye umunyamakuru. Umunyamakuru umuntu arabyiga. Njya numva ngo umuntu wese yakora itangazamakuru, umuntu wese yavuga, umuntu wese yatanga amakuru, ariko niba umuntu wese n'utarize yaba umunyamakuru kandi mwiza, ubwo ni uvuga ko amashuri y'itangazamakuru dukwiye kubwira za leta z'isi yose kuyakuraho, ko ibyo bintu bidakenewe kwigwa, ko umuntu wese ashobora kuba umunyamakuru. Ntabwo ari byo rero, ariko umuntu wese yavuga, atanga ibitekerezo bye, tukwiye no kubiharanira, ibitekerezo binyuranye byunganirana cyangwa bibusanye, ibyo nta nicyo binantwaye, ariko nanone abanyamakuru b'abanyamwuga. Ikindi, YouTube abantu bose barajyayo, nta nicyo bintwaye, ni na byiza, tuhumvirana byinshi n'ibyo wenda n'itangazamakuru classique ritanavuze, ariko nanone dukwiye no gutekereza ko n'itangazamakuru risanzwe naryo atari ryo kujugunya. Rega turimo gusubira muri sosiyete yo kuvuga no kumva gusa. Uzi ko abantu no kwandika bazabyibagirwa. Ibitangazamakuru byandika nubwo nabyo byimukiye kuri murandasi n'ahandi, ariko nta gikwiye gusigara mu gihe gifite akamaro. Nanone nkanavuga ngo abantu niba bariyo, umuntu bakaba arimo akorerayo ibiganiro, bakaba ariyo acururizayo, tubanze tubwire abantu ngo muri iki gihe ibintu byose biri business oriented. Abantu barimo gucuruza, abantu barimo gushaka amafaranga. Itangazamakuru ryahoranye inshingano zo kuvuga ngo ni uguha abantu amakuru, ngo ni ukubigisha, ngo ni ukubafasha kuruhuka. Reka twongereho ikintu cyo muri iki kinyejana turimo kivuga ngo itangazamakuru bavandimwe ririmo gushaka amafaranga, ndetse n'amakuru azaba make nidukomeza gutya. Amakuru azaba make, ahubwo abantu bacishemo ibicuruza kuruta ibyaha abantu amakuru. Amakuru ndetse agenda n'aba make rwose. Ubona imyidagaduro niba ari y'abantu bakunze, ukabona gutebya niba ari by'abantu bakunze, ukabona ibinyoma niba ari by'abantu, ariko ibinyoma bipfunyitse muri ambaraje yiswe ukuri, niba ari by'abantu bakunze, nibyo abantu bagiyemo. Amakuru rero ubona agenda aba make. Gusesengura no gushungura bifasha abantu gukura no gutekereza no gushungura no kumenya ngo iki ni cyiza iki ni kibi, biragenda bigabanuka. Esa c'est dangereux. Ni ikibazo gikomeye twageze mu muhanda unyerera, kandi nta byapa bishinze. Turimo tugana mu rwobo cyane ko ari byo abantu bagarukaho buri munsi. Wasigingiye yafasha abantu gukura ate? Urabanza usobanurira uwasigingiye uwo ari we, hanyuma bize kudufasha kumenya nimba imyaka yarabaye myinshi, abo bantu bafasha abantu rwose gukura, babagezaho n'amakuru ya nyayo, ariko bataka inzara. Bakomeze rwose bataka inzara, ariko bafasha abantu gukura. Oya, ntabwo navuze ko gucuruza mu itangazamakuru ari bibi. Yego. Yesu yigeze kubwira abantu ati bimukwiye kubikora ariko mutaretse na bya bindi. Byatwara iki ko iki gitangazamakuru cyanyu gifasha abantu kuruhuka no kwidagadura, ariko kikabaha n'amakuru ari buze kubafasha no gushungura? Ugira ngo se bitwaye iki ngize YouTube channel gafasha abantu guseka, kwidagadura, kumenya n'ibintu n'utuntu n'utundi, wenda n'akarimuro nashaka agashyiraho, ariko kandi nkanongeraho ngo nyamara ariko ibi nabyo nakunze ijambo ryavuzwe na Salomo mu gitabo cy'imigani, ngira ngo ni ibice 12. Yaravuze ngo wa musore we, ngo genda mu nzira umutima wawe ukuyoboramo zose, ngo wishimire ubuto bwawe, ngo ariko ujye wibuka ko ibyo ukora byose bizakujyana mu rubanza. Iyo umuntu afite urubanza rero ntiyitwara nk'aho rudahari. Nitwidagadure, nitwisanzure, ariko tunamenye ngo ibi bintu biratwononera cyangwa biratwubakira. Ese kuki cyo tudashaka kugitekereza? Ejo niba turimo gusingiza cyane, ubundi kera babyitaga ubusambanyi, ubu babyise imibonano mpuzabitsina, ikingiye cyangwa idakingiye, yateguwe cyangwa itateguwe. Hari ukuntu imvugo isi igenda yoroshya imvugo, bigatuma abantu bagira ngo ibintu ni amahoro, kandi
harimo ibibazo. Muri bato reka mbabwire ikintu nabonye muri 94 na 5 na 5 na 6 u Rwanda rusohotse muri jenoside yakorewe abatutsi maze guhagarikwa. Imibereho yariho wahuraga n'umuntu atwaye nk'intebe twicayeho ayivanye hano mu Isibo TV mwahurira nkara ku muhanda uti iyo ntebe se uyivanye ati ndayishuguritse. Ntabwo byitwaga kwiba. Gutwara ikitari icyawe kwari ugushugurika. Ariko igihe kiza kugera bavuga ati murekere ibintu aho biri, gutwara ikitari icyawe no kwiba birongera byitwa kwiba. Uyu munsi mujya mubona audit genero n'ibindi babaza uko gutwara ibintu bitari ibyawe bikitwa ngo ndashuguritse. Watwara intebe uti ndashuguritse, iyi mikrofone nayitahana nahura n'umuntu ndayishuguritse. Abantu bakibagirwa ko iyi mikrofone nyitwaye ari Isibo TV. Ariko ngewe umuntu yambaza ati ariko ndayishuguritse. Izi bafure izi kamera wayijyana iwawe bikitwa gushugurika. Ibyo bigasa n'ibyoroheje imyitwarire y'abantu. Uyu munsi nitudahamagara ihene mu izina ryayo, nitudahamagara ingurube mu izina ryayo, ibyo ariko ntibihamagarwa, nitutabyita uko byitwa, ahubwo tukaya dushaka imvugo zoroshya, abantu bazagira ngo ni amahoro, ariko burya nta mahoro y'abanyabyaha. Ibyaha dukwiye kuvuga ngo iki ni icyaha. Tuzogeza ubusambanyi, ejo abantu nibafata abandi ku ngufu dutangire tuvuge ngo ariko kuki abantu bari gufata abandi ku ngufu, ngo kuki abantu bari guterwa inda ku myaka 16. None ko ari byo biganiro biriho, ko ari byo bikorewe promotion mu bitangazamakuru hafi ya byose, ko ari byo bintu biteye imbere cyane, ko bidusanga no mu matelefone yacu. Ubwo nitutabyamagana ejo abantu koko bakitwara binyuranye nuko abantu bazima barezwe bajya bitwara, tuzasigara dutangara. Tuzahitamo. Ariko njye wampitishamo nahitamo gushyira imbere indangagaciro kuruta gushyira imbere libertinage, ariko nemera liberty. Mbese uravugira uti kera umuntu yajyanaga icyo abandi bakavuga bati yashuguritse bikitwa bityo kuko bikakumva nta nicyo bitwaye. Ushatse kubihuza nk'uko ubu tubona umuntu ku mbuga nkoranyambaga yambaye ubusa bati yahatwitse. Bati yahatwitse. Ariko ndetse hari n'uwavuze ati ubusa ububonye he. Wavuga utari ko uyu muntu yambaye ubusa ngo ubusa sububonye he. Atabwo ufite ikibazo cy'imyumvire ku bantu b'inararibonye bafatwa nk'inararibonye muri iki gihugu, bashobora kuba banavuga ari kijyana, bashobora kumvikana bavuga bati ubwiza niba umuntu abufite ntabugaragaze, amaguru niba yafite reka bayabone. Urakoze cyane. Nakubwiye ngo ndubwe mu bemera ubwisanzure bw'imitekerereze. Nta nubwo navuze ngo abantu bose tubambike ya majipo njya numva abantu bateraho urwenya ngo bayisebure ntumiteho mukiza. Ziracyabaho sugira ngo ntabwo mbizi. Urumva turi no muri guma mu rugo noneho byahumiye ku mirari. Nta nubwo abantu bose tuzababwira ngo batwikira umutwe, wenda ubwiza bw'umugore ngo ni umutwe, bw'umugabo sinzi niba ari iki, ni amafaranga ariko ahari. Nta nubwo, ariko nanone buriya hari indangagaciro byanga bikunda, wazirengagiza utazirengagiza tuziranyeho. Ikiza njya nkunda, mwavuze ngo mbwiriza ryari, reka naha mbivuge. Buriya Bibiliya iravuga ngo igiti bariyeho ba bantu bari bakiri babiri mu busitani bwa Edeni, Adamu na Eva, ngo ni igiti cyo kumenyesha icyiza n'ikibi. Ni ukuri nta muntu ukora nabi ngo birwe ko akoze nabi, nta n'ukora neza ngo abiyoberwe. Niyo mpamvu rero mvuga ngo buryo wambaye nabi biri buze kubangamira abandi, nawe ububizi. Icyakora ushobora kubikora bitewe n'icyo ugamije. Imyambarire y'ugiye mu kabyiniro itandukanye n'imyambarire y'ugiye mu misa. Imyambarire y'ugiye simbizi, ibyo bintu biratandukanye. Ariko nahitamo ko umuntu abanza kwibaza ngo aho nta gisitaza kiza imbere y'abandi. Ntibuzi ko biri busitaza abandi wabiretse, ariko se niba basitara banasitazwa n'ubusa nabo, abo nabo ntibadukereza. Ubwo rero no gukadiriya hagati na hagati. Nari nabakubwira bati ntago wacuruza iduka ufunze. Va rero mwabahungu. Iyo migani ni mwe ugomba kuba ari ikinyejana cya 21. Reka mbabwire.
none se ubu ko mu maduka barimo gushyiraho akagozi kavuga ngo hagarara inyuma aho tubiguhereze bibabuza gucuruza nashyizeho n'akagozi ra kugira ngo tujye muri iyo mvugo yacu ntabwo byoroshye na gatoya ibyo bintu wabivuga ngira ngo ntiyabisoza dufite n'abandi batumirwa ngira ngo nabo baza kuza kuganiriza abantu muziki live urahari ariko kugira ngo tuzaza na social mura barahari ariko nabo turaza kubakira mu kanya gato turava kuri iyo ngingo wakomeje ku ndirimbo ya Bruce Melody niya Mico the best n'abandi navuga nti wenda bashobora kumva indirimbo zabo zihurira hamwe n'izo ngizo wavuze Cleophas Barore uhamagawe mu itorero ririmo abo bahanzi wabigisha irihe somo uwampamagaye yambwira icyo mbabwira wowe bakubwiye bati dufite itorero ririmo abahanzi baririmba izi ndirimbo nk'izo ngizo wavuze tegura isomo wumva wazabigisha ariko nakubwiye ko njyewe reka nkubwire nk'izo ndirimbo zombi narazumvise wenda hari n'izindi nakubwiye ko nabwo numvise abantu babivuga ati muze ati indirimbo urayizi ntayumva ariko babwira umuntu twari kumwe nti ariko iyo ngiyo irakoresha imvugo shusho ubonye yaba n'abandi bakoraga kuriya nyine erega iki kiganiro gifite audience yacyo siko bimeze iki kiganiro turi mu kingiki cyawe na mugenzi wawe gifite audience yacyo jewe iyo ndimo nkora ikiganiro cy'ibitabo kuri televiziyo y'u Rwanda n'urugero mpuye n'umuntu akambwira ati kira kiganiro cyawe ndagikunda nkahura n'undi akambwira ati iyo kije mfunga televizeri yanjye kuko mfite remote bose ndabubaha kubera ko buri kiganiro gifite target audience yacyo none abahanzi bacu n'abandi bahanga umuntu nabanza atekereza ati ngiye kubwira abandi niba ndi bubacira amarenga bakumva koresha iyo mvugo y'amarenga hanyuma aburenguriraho muzabiganiraho ariko zirikana ko munsi yabo ngabo hari n'urucanda hari n'ibitambambuga hari na babandi bakiri batoya nabo bafite access kuri iyo content yawe bitume mu by'ukuri uvuga uti ibi ngibi ndi bugenekereze ku buryo uyu nguyu bizumvwa n'umaze guca akenge niyo mpamvu tugira n'ibiganiro by'abana haba za cartoons haba n'imiziki y'abana haba n'ibindi noneho nidukategorize no muri ubwo buhanzi bwacu tuvuge ngo ibintu ngiye gushyira muri public ya rusange kiraho ingufuri bizafasha kiraho ingufuri bizafasha ndagira ngo iminota itaza kutugonga tutarabaza Cleophas Barore ku bintu ngira ngo abantu baniteze ko tuza kumvazaho bijyanye n'ukuntu ajya ayobora ikiganiro cyangwa se ibiganiro umaze kwakiramo His Excellence Paul Kagame ngira ngo ni uburenga rimwe nkubona ubaza perezida ibibazo rwose byinshi biteguye ariko nanone biri mu bushizi bw'amanga bwinshi mbere na mbere y'uko utegura ikiganiro nka kiriya umeze turi muri iyi gahunda process yose ase n'uduciramo muri make uko igenda ntabwo ndi buyigemo reka banze uyasibanga si ibintu biri public ikiganiro kibera mu ruhame kiba kiri live nubwo njya mbona ariko isi turimo iteye hari n'abavuze ko mwafekinze live muri byo bashaka kuvuga isi turimo iteye ubwoba abo ntibagutere n'umwanya njya mbona banavuga n'ibindi byinshi uno umufaransa yaravuze ngo quand le pouvoir traîne par terre il faut pouvoir le ramasser nubwo nabyumvise umufaransa yaciye umugani aravuga ngo ubuyobozi buramutse bwaguye mu muhanda buzaza ubutoragure wijyanire ikintangaza umuntu aravuga ngo u Rwanda nta buyobozi bufite kandi ngo araburwanira yaje akabufata niba nta buyobozi buhari ibyo rero ntibigakire uwo bikereza please rwose amusosori hari ibintu urajyamo agaciro ntajya ashaka no kuvugaho kubera ko ntabwo umuntu yagira ikibazo ngo nawe ugire nk'iki nanze kucyita izina ryacyo ikiganiro cy'umukuru w'igihugu namwe nimwumve nyine ni ikiganiro n'umukuru w'igihugu uretse ko buriya nta n'ikiganiro cy'umuntu umwe kibaho n'aha ngaha muri televiziyo aha twicaye muri babiri hari abandi barenze umwe hari abari kuri kamera
hari abagrafisiti barimo kwandika biriya birimo guca kuri iza screen, hari abacanye amatara, hari abakora make-up. Ndagira ngo mwumve iyo shene yose y'ikiganiro ordinaire gisanzwe. Hari n'abashoferi bazanye kugira mugere hano ku kazi, n'uwanzanye tugiye no gusubira nayo, abo bose bari part of ikiganiro. Noneho rero ubwo nari mvuze mu buryo bwa decor rusange. Noneho ikiganiro turebye content y'ikiganiro, ibiri buganirweho, ibyo ari byose, ibibazo wambajije, ibyo mugenzi wawe yambajije, mwagize umwanya wo kwicara as a team, na mbere yuko ngera aha mufite ubuyobozi bwanyu bubakuriye. Bagira ngo rwose duha abantu shema yuko itangazamakuru riri professionnel rikora, mufite ikipe ibakuriye, mwaricaye muravuga muti mu kiganiro cyacu ku itariki n'iyi mu masaha ya naya, nyakubahwa muyobozi w'ibiganiro tuzatumira umutumirwa uyu n'uyu. Yego, murabimubwira, ababwira ati yego ndumva nta kibazo, murabanza muramusobanurira impamvu ari nge mwahisemo, hanyuma munamubwira icyo mwifuza iki kiganiro kigamije. None mutekereza ko mu nshuti mudukurikiye n'ikiganiro cy'umukuru w'igihugu gitegurwa n'ikipe nini cyane, n'ikipe nini cyane. Ntabwo ibibazo ari iby'abarore wenyine, oya, Barora afite ibyo ategura, mfite iby'abayobozi banjye, editorial line dufatanya tugategura, hanyuma tukabihuriza hamwe, tukaza no kugira n'igihe hagakingurwa platform n'abaturage bakabaza, bakohereza ibitekerezo muri bwa buryo bw'imbuga nkoranyambaga. Navuga rero ngo ntabwo umuntu yakora ikiganiro, n'ikiganiro gisanzwe sinkikora njyenyine. Noneho ikiganiro kiribuze kuba kirimo umukuru w'igihugu, birumvikana ko ekipe redactionnelle yacyo, kambivuge ni ekipe iri butegure content yacyo, ni ekipe nini, ni ekipe nini. Barore nagira ubumenyi muri siporo, mu muco, mu buvuzi, muri politike, mu miyoborere, mu bukungu, mu bubanyi mpuzamahanga. Ibyo byose ugira ngo umuntu umwe yategura izo domene zose? No. Ariko ikigo nkorera ni ikigo kinini, kirimo ekipe y'abanyamakuru benshi, n'umuyobozi wacu Deje ubwe yabaye editor mu gitangazamakuru kandi kiyubashye hano mu gihugu. Urumva rero ko tuba twafashe umwanya uhagije. Ni n'ikiganiro mushobora gutegura n'ukwezi kose, amezi 2, birumvikana mu cyumweru cya nyuma akazi kaba kabaye kenshi. Jewe rero mba ni concentré kuri content, hanyuma ibyo kuvuga ngo tuba tubona uri free, libre, uri iki, murakoze pour votre appréciation. Ariko ntabwo nabwira abadukurikiye ko wakwicara imbere y'umukuru w'igihugu ngo vuge ngo nguri wa wundi uko usanzwe gusa. No. Hari ibyo kamera iterekana. Iyi kamera yanyu ubu se mfite nk'ubwoba imbere mu mutima, kamera yawe filima ntabwo yabufilima. Nakoragira ngo nkubaze wina karega aho wamugane nta mazi arenga kobo, ubu ufite makoba nawe? Reka ibyo mbyihorere, reka niyo kubisubiza. Uryumyeho abumva nabo barakuze. Barakoze cyane. Ngewe ntago muri make nagira byinshi nkubaza ku iyo gahunda yo gutegura ikiganiro. Kuba atari byinshi si ukuvuga ko ntari bubikubaze, gusa ndaza kubikubaza mu buryo butandukanye. Unyemerere mbanze nkubaze iki ngiki. Biriya biganiro ugirana cyangwa uyobora bya nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda byahinduye iki mu mibereho yawe ugereranyije na mbere yo gutangira kubiyobora? Reka mbanza ariko ngire n'icyo wenda n'abadukurikiye gosora. Iyo muvuze ngo biriya biganiro ugirana, wagira ngo nabaye journaliste presidentiel. No. Icyemezo gifatwa n'ubuyobozi bw'ikigo nkorera, bakavuga bati ni wowe uzayobora iki kiganiro. Bafite ubwisanzure 100% bwo kugena undi. Ariko turi ikipe bagena undi, kandi byaranabaye
nshobora kugira uruhare muri kwa kureba ibibazo, kujya inama kuri bagenzi banjye nk'uko nanjye barazingira. Ntabwo rero ari ukuvuga ngo Barore yabaye umunyamakuru presidentiel, no, ce n'est pas ça. Icyo kibanze kiveho, ejo hatagira n'ababona cyakozwe n'undi bakavuga ngo none se wa undi baramwirukanye. Oya, si icyo. Ejo bashobora kugena n'undi n'abandi, icyo ngicyo kibanze kiveho. Hanyuma rero ukaba warubajije ngo byakongereye iki cyangwa byahinduye iki mu mibereho yawe? Reka nkubwire, buriya umunyamakuru wese aba yifuza ko ikiganiro akora, umurimo akora utungana. Reka mvuge ko niba umenyereye gukorana ibiganiro n'abahanzi, ubu nkanjye umbwiye uti akira umuhanzi runaka, nshobora kutabona n'icyo mubaza, ariko nanone muri domaine nta nubwo nibwira ko RBA yicaye ngo ivuge iti Barore tuyoborere kiriya kiganiro from nothing, bivuye ku busa. Habanje igihe kitari gito cy'imyaka nk'ibiri 3-4 nkora ibiganiro bijyanye na politike n'imiyoborere. Navuga rero ngo ni ibisanzwe ahari mbyise ntyo ko bavuga bati uyu muntu ubwo ari nayo domaine asanzwe akoramo, naba ari we utuyoborera kiriya kiganiro, ariko nabo nyine nakubwiye ngo ni haba ari ikipe nini cyane. Navuga rero ngo byaramfashije. Byamfashije iki? Niba nari nsanzwe nakira abayobozi banyuranye, hagera no ku rwego, reka mvuge ngo Imana intunga inkoni nkakira n'umuyobozi w'ikirenga w'igihugu, ubwo se iyo CV wavuga ngo byamariye iki koko? Iyo CV ntabwo navuga ngo ifitwe na benshi cyangwa izagirwa na benshi, ariko niba naba na benshi, ibyo ari byo byose nanjye nzaba ndi muri abo. Kuko ibyo ni ibintu bikomeye, wakomoje ku bijyanye ibyo ni ibintu bikomeye, ntabwo nabicuruza. Hari icyo byakuzaniye, ntabwo ibyo nabicuruza. Cyangwa urongera ugataha muri ya modoka n'ubundi wajemo iyo usohotse muri kiriya kiganiro. Hari ibyo ntashobora gusubiriza kuri kamera ya televiziyo. Umugabo umwe baramubajije bati muvuganye iki? Aravuga ati se ko twari mu ibanga, tukaba twaganiriraga mu ibanga, kuki ushaka kumena ibanga? Ubwo rero jya ku kindi kibazo. Ikindi kibazo tutararenga aho ngaho kugira ngo binumvikane binamenye bijyanye icyo bimarira kuko abatureba, ko ubundi no mu itangazamakuru ku rwego mpuzamahanga iyo ugiranye ikiganiro cyihariye na perezida w'igihugu icyo ari cyo cyose, ubundi bijya muri CV yawe, wajyana n'ahandi ikaba yakugira ikikumarira. Bivuze ko rero ari inyungu ya mbere. Ahubwo hari nk'umwana uri kwiga itangazamakuru, cyangwa se ureba ukavuga ati ndifuza kuzajya ku rwego runini mu bijyanye n'itangazamakuru. Urugendo azacamo ruzageraho akora icyo kiganiro bifatwa nk'ikiganiro kinini mu itangazamakuru ku isi, rumeze rute urugendo? Buriya rero baravuga ngo ku bavukanye amahirwe agaciro ntigategereza imyaka. Ozame biene la valeur n'attend point le nombre des années. Umugani w'igifaransa narishyize mu kinyarwanda. Merci beaucoup. Ntabwo bizasaba ko umuntu akora imyaka 24 kugira ngo wenda agire amahirwe yo gukorana ikiganiro n'umuyobozi w'ikirenga w'igihugu, perezida wa repubulika. Hari n'uwo byaza agakorana ikiganiro n'umuyobozi w'igihugu amaze n'imyaka 5 muri media. Bizaterwa icya mbere na opportunity ibonetse, icya kabiri nuko n'abamuyobora mu itangazamakuru babona yabishobora. Ikindi ntihuke ko hari n'abanyamakuru basanzwe bajya mu biganiro na nyakubahwa perezida wa repubulika, ariko ari press conference benshi. Ntabwo ntekereza ko za newsrooms za redaction cyangwa ibitangazamakuru bivuga ngo no, ngo turohereza umuntu ufite imyaka 25 mu itangazamakuru. Oya, ozame biene la valeur n'attend point le nombre des années. Ntihagire ucika intege, ntihagire uvuga ngo ubwo Barore yaganiriye n'umukuru w'igihugu amaze imyaka 25 mu itangazamakuru cyangwa 23 ngo mujye harandabona ntazagerayo kabisa. Oya, hari n'abandi banyamakuru rwose nzi tujya duhura muri press conference za perezida wa repubulika,
bamaze n'imyaka nk'itatu ine tubahaye press card kandi ukabona barabaza ibibazo biri consistent, ibibazo bifatika. Hari n'abakora inkuru kuri ibyo biganiro n'umukuru w'igihugu batamaze iyo myaka yose, kandi ukabona inkuru yanditse ni inkuru ifite ireme ifatika. Nta myaka rero ihari uri mu murimo w'itangazamakuru. Nta nubwo mvuga ngo dukorera itangazamakuru kugira ngo tuzahure n'abakomeye mu nshingano. Oya, icyo umuntu akora cyose agikore neza kandi anoze. Niba umuhamagaro wawe ari uwo, kuko ninjira muri radiyo Rwanda ndibuka ko batubaje bati murashaka gukora mu zihe department. Hari amakuru, hari n'ibiganiro, twese turavuga. Ariko nanone abatureba n'abari bamaze igihe baduha imyitozo, njye nahereye muri animation na production, nza kwimurirwa mu ishami ry'amakuru, navuze n'amakuru kuri radiyo Rwanda, nza kuyayobora, nza kuba umuyobozi w'amakuru kuri televiziyo na radiyo Rwanda icyarimwe. Uyu munsi ndi umunyamakuru, mfite ibiganiro nshinzwe, nkaba ari urwego rw'abanyamakuru. Njye nibwira ko icyo umuntu akora cyose, umugani wa nyakwigendera Rugamba Sipiriyani yaravuze ngo burya umurimo mutoya n'uwukora unonosora, umukoresha azagushyira imbere. Icyo nicyo cyangombwa. Ushobora kwinjiramo hano ugatangira ukora ibiganiro bya entertainment, ukigira imbere, umuyobozi wawe, kuko buriya n'abatuyobora mu itangazamakuru bakwiye no kumenya kureba talent z'abantu. Umuyobozi wawe, ndibuka ko rwose nk'ibiganiro bya politiki, umuyobozi wanjye niwe wambwiye atari kwajya utumira abanyapolitiki, abayobozi ukabacalenginga, ukababaza. Urumva? Navuga ngo iyo inspiration no mu itangazamakuru turayikenera. Turayikenera. Niba hari ibyo ushoboye cyangwa ukabona ko runaka bishoboye mukorana, please mufashe. Mubwira uti kiriya kiganiro ongeramo ibi uzabireke. Hari uwo nigeze kubwira nturi umuhanga, umunyamakuru, ariko ushyiramo urwenya cyane rwinshi, kandi ikiganiro cyawe rwakabaye rutarimo, kubera ko urwenya ruraturuhura, ruradufasha. Ariko ushobora kuvuga ibintu biri serious wabivuga mu rwenya, abantu bakagira ngo wikiniraga. Ubwo nawe akora kuri RBA? Yakora ahandi. Ubwo mbese nguca no mu ijambo. Ariko se umwana wawe nawe wamwifuriza kuza mu itangazamakuru aho barira yuko umushahara wabo ari muke? Yabihisemo yabijyamo. Njyewe ndi umuliberali mu mitekerereze yanjye. Yabihisemo akagenda akabikora, agize umugisha akabona. Ariko turi no mu isi ivuga amafaranga, ntibibwire ko umwana, abana bazi gushakisha. Aravuga ati niyo aje gushaka akazi arabatangira akabanza akamenya ngo ibi byampa amafaranga, ibi ntibyayampa. Ariko nanone reka tunavuge ko hari abanyamakuru bafite amafaranga bakesha itangazamakuru, bakesha mikoro. Ayiwe, nta makuru ufite wowe, uzabanza uyashake. Ubu se nta bantu bashinze ibitangazamakuru byabo baratangiye ari abanyamakuru? Genda bazi. Bamwe babashinza guhuguza, abandi bakashinja gufashwa n'imiryango. Ni bamwe ariko si bose. Ntawe bajya bapfa kuvuga yuko yayikuriye mu itangazamakuru. Ariko bamwe hari abo nzi bayavanye. Ubizi neza ko bayikuriyemo. Hari abo nzi bayatangiye ari abanyamakuru, uyu munsi bafite amateleviziyo n'amaradiyo yabo. Uyu munsi bafite izindi industry barimo gukoramo. Kwishyura no kutishyura birya byo ni umutima, kuko hari n'abakire bayanambaho, hari n'abakire bagira n'ubwo buntu. Ibyo byose birahari. Ntabwo nzi rero niba bari ukuri cyangwa atari ukuri, ariko abo bantu niba barashoboye kugira industry zabo, uyu munsi bakaba bafite amazu yabo bubatse, bakaba bafite imodoka zabo, bakaba babasha. Reka twese ntabwo tuzaba ba runaka. Hari abantu bavugwa amazina ko bafite amafaranga rwose. Bazi se hari n'abandi tuba turi aho tugomba kubakorera, kuko ntibakwiyagira ngo banikorere. Yego, hari n'abandi natwe tugomba kuyakorera, tuyakura kuri abo bayafite. Ibyo rero niko sosiyete yubatse. Gusa sinagira uwo mbwira ngo itangazamakuru ryakugira mirenge ku ntege. Oya, koko se ubundi umushahara w'abanyamakuru ni muke, wa mugabo we kuyoboye iyo komisiyo y'abanyamakuru? Ntabwo nzi payroll zabo bose. Hari irevre, hari ibitangazamakuru bihemba entre guillemets neza par rapport ya secteur yose ya media. Ari nayo mpamvu ubona, ntabwo ari ibanga, ari nayo mpamvu ubona abanyamakuru bava mu gitangazamakuru kimwe akajya mu kindi, akaba arimo no kubisengera avuga ati wampa akazi muri kiriya. Ibyo ngibyo ntabwo ibitangazamakuru bihemba kimwe. Hari ibihemba amafaranga navuga ngo atatuma
umuntu wenda aba mu gakayi ko kwikopesha muri butike, hari n'ibitaragira ubushobozi, ariko bose igikuru barimo gukora. Kandi ikindi kuvuga ngo umushahara wagukiza uri umuprofesiyoneri usanzwe, byaterwa n'icyo twita ubukire. Ubukire bwa mirenge, ubukire bwo kugira ibimodoka, ubukire bwo kugira amavira, ubukire bwo kugira ibintu bishashagirana, ubikesha umushahara, mbaye mbasuhuje. Yego. Tutukira aho ngaho bijyanye n'agafaranga n'iki, wakiriye ute isezera rya Tidjara Kabendera muri RBA? Nabiboneye mu mbuga nkoranyambaga, sinanabitinzeho cyane ko umuntu wese agira icyerekezo cy'imibereho ye. Narabanje numva birantunguye, ariko kandi ndanabyakira, ndavuga ngo okay, niba yabonye aharuta aho yari ari, je ne peux que lui souhaiter bonne chance. Ariko sinjya ngira commentaire uvuga ngo cyane ko nta wamwirukanye, kandi n'uwo baba birukanye c'est dommage, ntabwo babivuze ko agiye gupfa. Barore, dusoza ngira ngo ibyo bibazo byose tukubajije byakomokaga hanini kuri bya bindi byo kuyobora ibiganiro rimwe na rimwe uhuriramo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Nge numva unyemereye ibibazo twabazaga aho ngaho twabisoza ku byo ndakubaza unsubiza yego cyangwa hoya. Bene ibyo bibazo nkabyanga, ariko ndaha ndi mu maboko yawe. Uburenganzira ubwisanzure no gushaka kw'abanyamakuru kubahwe kuri uyu mugoroba. Cleophas Barore, iyo ugiye kubaza Perezida wa Repubulika bagutegurira ibibazo yego cyangwa hoya? Oya. Cleophas Barore, bigeze kugusibira ikibazo urihangana? Yego. Cleophas Barore, wifuza kuzaba umuyobozi mu nzego zikomeye muri guverinoma y'u Rwanda? Ndifashe. Amategeko n'amabwiriza birakurikizwa. Ibisubizo twaguhaye ni yego cyangwa hoya. Ndifashe nta irimo, ndagusubiramo ikibazo. Cleophas Barore, wifuza kuzaba umuyobozi mu nzego zikomeye muri guverinoma y'u Rwanda? Yego. Cleophas Barore, wigeze kubaza ikibazo nyuma y'ikiganiro abayobozi bawe bakubwira ko batakishimiye? Yego. Cleophas Barore, iyo ugiye gukoresha ikiganiro Perezida wa Repubulika ntimubanza kubonana mbere cyangwa nyuma y'ikiganiro? Subiramo ikibazo. Cleophas Barore, iyo ugiye gukorana ikiganiro na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'igihugu ntubanza kubonana nawe mbere cyangwa nyuma y'ikiganiro? Oya. Cleophas Barore, cyo ni icyanyuma. Cleophas Barore, imwe n'imwe mu myenda wambara urayikodesha? Oya. Urakoze cyane, byari ibyo nashaka. Wabyumva gute? Bya bibazo wanga murakubagana. Uri uwa mbere bivuze. Ya ndumva twasoza wenda twa umwanya gato ku bantu bagiye batwandikira kugira ngo ducumbikiraga ku kiganiro twagira amahirwe yo guhabwa na Cleophas Barore. Twavuze ko ari imyaka igera kuri 25, ari umunyamakuru, pastor, kandi anayoboye Rwanda ni commission y'abanyamakuru cyangwa ibitangazamakuru mu Rwanda muri rusange, ko twavuga RMC. Ubwo byinshi twagiye tuganira, harimo wenda ibyagufashije, hari ibyo nawe wifuza kubaza muri aka kanya, hari n'ababajije ku buzima bwawe bwite, bavuze bati ese ugira abana bakuru bangana gute, bari mu kihe kigero? Nuko ikibazo ntakibona hafi ariko nigeze kubona ngira ngo kiraje. Yavuze ngo ugira abana bakuru, ese wize hehe, ufite ihe level mu ishuri? Mbona ari umuhanga, abidusangize tubimenye. Urakoze cyane. Mfite abana bakuru, mukuru yarangije universite. Yego. Umukurikirana bari muri universite, ukurikiraho agiye kujya muri universite, abandi arimo kurangiza segonderi. Mfite abana 6, ubwo ngeze nko kuwa 4. Uwa 3 ari muri ari ku ishuri muri segonderi mu mwaka wa 3, umutoya ari mu mwaka wa 5 wa primaire. Hanyuma ikindi kiyongeyeho kuri icyo kibazo kiravuga ngo wize hehe? Ahantu nize mu Rwanda. Nize mu Rwanda segonderi nayize mu bapadiri. Yego.
b'abasalesiane ndabasuhuje. Université nayize muri Université y'u Rwanda n'ubu ndakiga, kugira ngo sinkiga ndakiga, ngira icyo bita diploma muri journalisme, ariko ndimo kurangiza bachelor's degree, ariko ndashaka kwiga n'ibindi, ndashaka kwiga, hari n'ibindi nshaka kwiga, ndashaka kujya muri theology. Yego. Urumva bya bindi wabazaga ari nko barabwiye ntiwaretse nkabanza nkifata, kubera ko ni no mu wundi muhamagaro. Ubwo rero aho Imana izampamagarira atari kwa kwitaba Imana byo gupfa, nivuga iti jya muri ibi niho nkushaka full time nzagenda, kandi aho sinirwa ntera imigeri, sinirwa nanabaza. Yego. aho akantu kaneye amatsiko, ufite imyaka ingahe? Imyaka mfite ni 52 y'amavuko. No 51 kuko navuze 69 1969 tariki urayibuka? 10 z'ukwa 10. Ubwo abana be bajya kwiga naho kujya kwiga. Murayifite? Nabatirijwe ku Rwesero muri Kiliziya Gatolika. Fishi y'abatisimu sinzi, wenda ngiye nkareba nko mu isanduku. Impamvu senye bashije nkareba nko mu isanduku y'umusaza nayibona. Niyo bundi bamenyeragaho imyaka y'umuntu n'amatariki y'amavuko y'ukuri. Ariko ni iyo ngiyo. Hanyuma warubajije ngo abana bajya kwiga naho ukajya kwiga. Ntacyo bintwaye rwose, bajya kwiga nanjye nkiga, kandi kwiga rega ni no guhozaho. Kwiga ni uguhozaho. Hari n'igihe umuntu aba atarabonye uko yiga bitewe n'uko afite inshingano, akabanza agashyira abana mu ishuri bakiga, wabona worohewemo gake nawe ugasubirayo. Nta mwana ugira kurusha amashuri? Ayandushije byaba byiza, ni nabyo nifuza, kuko ndababwira ngo muzazane za doctora, n'ibirenze ibyo bizaba byaraje muzabyige. Ntashya n'ubundi umubyeyi yasimbiza umwana kiri uruhinja avuga ngo kurugejuru. Kurugejuru rero si ukubyibuha, ni ugukura intellectuellement, ni ugukura mu mikorere. Byewe abana banjye nabundi nasimbiza n'umwana wese navuga ngo kurugejuru. Umwana kuruta umubyeyi si ikibazo. Yego. Ariko ubu ntawe urayakurusha ngo murinda habi yaragiye adasubijwe nuko mpamu. Oya, none se umukobwa wagiye mfura ko afite lisansi ngenda yifite. Si icyo washaka kumenya. Urumva ko bari bagiye batagusubije? Ntago yari kungenda. N'abanyiri kasha amakokero. Uyu nguyu ati The Choice turabakurikiye cyane. Pastor Barore yatwemeje ari sociable, burya mwakoze kumutuzanira, yaduhaye ide. Ngo ati bonsoir brothers, ati icyo kiganiro n'Abarore nagikuze kabisa, murabaza mukaba bamwe. Irene wowe kabisa uratwika noneho byo byo gutwika film Peter ni gaheza ndabemera. Uwabahuje muri The Choice ni uwa mbere. Undi ati mwiriwe ndi Louise Kabeza, Barore ndamukunda n'umutima wanjye wose, mumubwire ampe nimero ye mbikuye ku mutima. Undi ati yanditse ubutumwa burebure cyane ati Barore ndamukunda cyane, n'umuhanga cyane, nkunda ikiganiro cy'impamba y'ubumenyi, nambwire uko namubona nanjye nandika ibitabo. Murakoze cyane. Azabinzanire rwose, uze kumumpera nimero yanjye, azabinzanire nsome, hanyuma nimbona harimo akagufa nzamutumira, nta kiguzi bisaba. Ibyo ni ibintu bitoya. Yego, ubutumwa ni bwinshi cyane, ngira ngo ntago twabusoma ngo tubusoze muri iki kiganiro, ariko yavuze ati mwiriwe mu mbarize Cleophas Barore, umunyamakuru mpuzamahanga, yabazi cyangwa uwo yagira cyangwa yafata nk'icyitegererezo. Ese umunyamakuru wa CNN witabye Imana ejo hahise, Larry King, yaba muzi, ese amuziho iki nk'umunyamwuga w'igihe kirekire? Urakoze cyane. Abanyamakuru mpuzamahanga ndabazi, nkunda kureba, nize igifaransa nicyo nizemo, naranakigishije, ntibigire uwo bica intege cyangwa bitungura. Amakuru yagiye nkunda kuyarebera kuri France 24, hafi abanyamakuru bayo bose ndabaza, bitwa ba Racine, babadamu, bitwa Odero Christ, bitwa ba Khan, bitwa bagira n'umusesenguzi nkunda cyane, Lewinsky. Ariko naha mu karere buriya ba Ndayihurume,
wenda mwe ntimubazi Rolanda Ihorme turamuzi bariya ntabwo twari gupfundura n'udushumi tw'inkweto ze mu by'ukuri umuntu yigira ku bandi n'ubu nanjye ndakiga reka ne kuvuga ibyo kujya gushaka amadiplome diplome nazo ni ngombwa ko tuzigira kandi ariko tukanazidefanda ubwo bumenyi baduhereye impamyabumenyi tukaba tubufite nyine uzi ko nshobora kurara nicaye ndeba nka deba kuri televiziyo yaba yaha mu karere nkicara nkareba abantu uyu munyamakuru arabajije ntangaha ntagezeyo neza ariko nkanakunda n'abantu bazi gusubiza hari umugabo wo mu gihugu duturanye iyo yabaga yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru yari minisitiri de l'information muri Congo hariya muri DRC iyo yabaga yahuye n'abanyamakuru naricaraga akavuga ati kweri ndashaka kumva uyu mugabo yarazi gusubiza muri iki kiganiro umunyamakuru uzi kubaza aryoherezwa n'umutumirwa uzi gusubiza yego umunyamakuru utazi kubaza umutumirwa azi gusubiza nabwo ikiganiro kirabiha hanyuma uriya munyamerika ntacyo muziho cyane nakuze ahubwo cyane kumenya umunyamakuru wakoreraga BBC witwa Tom Sebastian wakoraga Hard Talk naho uriya nyakwigendera uriya musaza nabonye ejo Larry King agomba kuba yarakoraga ibiganiro ngira ngo nawe bya politike ariko kubera ko atari kenshi nkunda gukurikira CNN navuga ngo je ne peux pas me hasarder kugira icyo muvugaho cyane yego byiza cyane reka dusoze muri ndabi ngira ngo hafi isaha n'igice turi kumwe n'abarore byari ibihe byiza kandi byari bikwiye wenda iyo biba bikunda ko ari ibintu dukora bitagomba gusoza ku masaha runaka tuyakugumana nawe ariko akabazo k'amatsiko nawe urakotora nk'abandi banyamakuru ugira gute nawe urakotora nk'abandi banyamakuru gukotora no kuvuga iki ni nko kuba wakwibeshya cyangwa ugasobwa ukavuga nk'ikintu kitari cyo mu kiganiro ntawe bitabaho niyo mpamvu n'abadukurikiye bagiye banatwihanganira rimwe na rimwe hari igihe umuntu avuga akaza akaduka ati turabasuhuje abakurikiye Isibo TV ubu nturi amasaha turiho ukumva wenda aravuze ati kuri isaha ya 8 z'amanywa rero aho muri noneho ugasanga abantu bavuze ngo ngo buriya yasinze ngo buriya yagize ati pour votre exemple arya abantu badufata uko tutari sinzi n'impamvu abantu babyishyizemo kugira ngo abanyamakuru bose ngo nabasinzi nabagize gute ntabwo ari byo ako simunde gacupa ntago wagasomaga mbere yuko ukizwa oya ntabwo nagasomaga naranywaga ibyo ni ubundi buhamya gahagije ko hari abana agiye mbona babinyandikira hano nuko nshungura ntabyo njyamo ngo ngire ubute ntabyo wajyagamo ngo ugire ubute nta bute nigeze ngira mu kabari ko hari abambwiraga bati nibitabibanga akaguhakanira kubwira icyo yakijijwe umva bose nta bute nigeze ngira mu kabari uranimize ko uvuyeyo nabwo nta bute buriyo ariko ubwo n'ibindi ndimo nta bute mfitemo hanyuma ngira ngo ni icyo naho gutakobwa ku ijambo gutegwa ku ijambo utabigendereye ntawe bitabaho hanyuma Louise wa Kabeza uraza kumumpera telefone zanjye ndaza kuzimuha muhaye permission rwose ndaza kuzimuha ako wibuka gaheruka kukwisoba nakahe byangora byakugora byangora kabisa bigaragara ko utari umunegativiste cyane wita ku bintu byiza kuruta kwibuka ibibi birashoboka iyo ni judgment yawe nabikurikiye no mu kiganiro oya barorenge namukurikiye nkuko wifuza ko abo wakira bakubanira nkunze ko ariko watubaniye cyane murakoze wakoze rwose reka dusoze ibibazo bikomeza biza niki ugira agakorasi kagufasha iyo urimo kubwiriza mu gihe ukirimo kugatekerezaho kuririmba ni ugusenga bwa kabiri ntabwo yagenda adahaye umugisha iki kiganiro nka pasitori twabimwemerera ubitekerezaho ako gakorasi kugira ngo uduhe umugisha sinzi niba uriya musore we kuri gitari amanota yako ari bukabashe sinzi niba turagusaba wenda ukaba
hanavuga n'indirimbo ukunda muzabagezweho tukaza kugashyiramo kugira ngo uze kumva ko wari uri mu rugo koko ko turi abanyamakuru barumuna bawe cyangwa abana bawe tutaguhaye iyo comfort wenda sinzi ko hari handi wazayibona cyane. Simpamya ko njyewe nigisha sindirimba ahari sinawo umuhamagaro cyane wanjye nubwo nabaye muri korali nkanayiyobora ariko ntabwo ndi umuririmbyi cyakora nkunda kumva indirimbo z'abandi ndazumva zaba izo basubiramo bakazishyira mu njyana igezweho zaba izo baririmbye kera ku buryo rwose iyo umuntu ambwira ati ririmba abangoye ntacyo wenda gusa Imana yo ntiyita ku majwi ngo ivuge ko umuntu ahogoza n'iki wenda turaza kureba ibishoboka ariko nagira ngo mu gihe tutarabikora nkubaze ikibazo cya nyuma ari nacyo kiganiro turakurikizaho gato mu karuhuko. Ni ikibazo kibanziriza icya nyuma nifite icya nyuma nakiryamanye ko icyanjye se kirajyana n'inkuru ikurikiyeho wabanje ukamubaza icyaho kugira ngo kihure n'ibyo twari tugarutseho kuko byazasaba ko ntegura ikindi kiganiro kandi barora bafite n'inshingano nyinshi nakimubarije aha ngaha. Tubwiye ko nta butugira ibyo ukora byose ubikora n'umurava rwose n'umutima wose. Ni akabazo k'amatsiko. Yego. Ibara wibuka wakoze wanyweye inzoga kugeza aho uvuga uti inzoga nimba ndayanga nkabwiriza n'abantu kutayinywa. Ni irihe? Ntabwo ari rimwe. Kagira inkuru. Ibara ubundi buriya nuko mu kinyarwanda bavuga ngo umuntu akoze ibara ariko burya hanijya bari umukororombye. Ukorombye ugira amabara menshi. Ntiwakoze ibara wakoze umukororombye. Wari umukororombye. Ubuse iyo umuntu anyweye inzoga, iyo umuntu anyweye nk'inzoga uzi ko hari igihe nigeze kuzinywa nkajya koga mu kivu nkarohorwa n'abasare. Ahantu mu Kirambo twari twagiye mu butumwa bw'akazi. Ubwo se wenda iyo incident yonyine si umukororombye. Yes arihangana. Barakurohora. Cyane. Bya kucyo washaka kubaza cyanyuma dusoreza. Cyanyuma ariko ubwo chorus yo wayanze ni yihorere. Cyanyuma u Rwanda by'umwihariko amategeko y'u Rwanda ntacyo aravuga ku butinganyi. Umuntu wakomeje kuvuga ko yubaha liberté nk'umupasiteri ndetse utibagirwa ko ari umunyamakuru bakuzaniye itegeko ryemerera abaryamana bafite ibitsina biteye kimwe mu Rwanda uburenganzira bwo gushyingiranwa mu mategeko hano mu gihugu. Warisinya? Sinarisinya. Kubera iki? Kubera ko buriya amategeko ugize neza kuvuga uti uri umupasitori. Buriya rero umuntu akwiye no guhagarara ku byo yemera. Umuntu akwiye no guhagarara ku byo yemera. Umupasitori ntabwo narisinya. Yes. Reka rero turebe umwe mu byamare Barore ubwo turamushimiye cyane cyane nk'umunyamakuru ntibimutera ikibazo ko tutamushimagije ngo wakoze kuza mu kiganiro. Umutima yacu biriho kandi n'ubutaha nitugukenera twizere ko tuzakubona wakoze gusangiza abanyarwanda bimwe mu byiyumviro byawe ndetse n'ingingo zitandukanye ku byo wagiye ubazwa aha ngaha n'uburyo ubonamo ibintu.